man is good, the land is mine. Both we have diamonds in mind. Yes, we fight, we cover it all in blood. Tell me why we wallow in the mud. Africa. Africa. The land is good, the land is fine. Gold we have, diamonds we mine. Yet we fight, we cover it all in blood. Tell me why we wallow in the mud. Africa. Africa. Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace. Africa. Muri Ghana kwa Kwame Nkrumah washatse ubumwe bwa Afrika ino ndirimbo ye rwose ijyanye n'ikiganiro tugiye gutangira ati rwose mwambarira impamvu duhora mu makuba impamvu duhora tukururuka twivuruguta mu byondo impamvu duhora mu ntambara idashira impamvu impamvu buno butaka bwiza bwa Afrika buhora bumenekamwe amaraso y'Abanyafrika ati mumbwire rwose ati Banyafrika rwose ati abakunda amahoro turiho turataka turiho turataka ngo Afrika igira amahoro atubundi nta kibuza ati zahabu turafite ati diyama turafite atari ko duhora mu ntambara ati ku buryo ubwo butaka bwiza bwa Afrika bwuzuye n'ibyo byose buhora bwuzuye amaraso ati mumbwire impamvu duhora twivuruguta mu byondo duhora twivuruguta mu byondo rwose ibyo byose ni byiza kandi ngo we are spoiling everything tubuhora twabyononye twabyishe
ikaze kuri radio ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC dufite 5 z'amanywa n'iminota 6 isazi Washington DC tukagira 11 z'amanywa n'iminota 6 Paris n'ahandi mu Burayi bwo hagati tukagira 12 z'akagoroba iwacu Kigali uno munsi turuko 6 tariki ya 8 kuza umwaka w'2018 nkuko twabyanditse ku nkuta zacu nkuko twabyanditse ku rubuga rwa internet rwa radio yacu tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito Perezida Nkurunziza ati FPR DMI Kagame ni umwanzi w'u Burundi. Kino kiganiro mugiye kukigezwaho nange Joseph Ngarambe hamwe na Dr. Tejuno Dasingwa Perezida w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement akaba rero muha ijambo mikuru irafunguye Tejuno waba uriho nyumva. Hello. Yego ndakumva neza uraho. Wiriwe Joseph murakomeye. Wirakomeye murakomeye. Turakomeye no gushimira Imana kandi nawe ngushimire ko ibi biganiro byose banze utakiguheka. Nakuguheka ku rugamba. Kukwibaza impamvu duhora mu ntambara muri Afurika yacu. Muri tuya duhugu twacu twiza by'umwihariko tujye kuganiraho nibyo rwose niyo ndirimbo nziza uwo mukobwa nawe aririmba yibaza aganya ariko asa nkaho anakangurira abanyafurika twese kwibaza nyine impamvu duhora muri mu ntambara tuvuga ibibi ubonye yaba ibi biganiro byose twajyaga tuzirikana tukararikana tukaramuka tuvuga ibyiza gusa ariko amateka ya Afurika amateka y'ibihugu byacu ntabwo atwemera kuvuga ibyiza gusa kuko ibyiza bishakwa n'abamenye n'indwara barwaye n'inkovu bateranye ubwo rero nagira ngo mboneraho akanya gusuhuza abavandimwe bose bateze amatwi inshuti za radio yacu tubifuriza kugira ibihe byiza no gukurikirana ibiganiro ubwo twatangira yoze. Ndagushimiye cyane ntabwo wari umaze igihe tugezaho ibiganiro ugeza ku bakunzi ba radio ishaka ibiganiro byinshi hashize ibyumweru bibiri ubwo duherukanye hari ku itariki ya 24 Ugushyingo 2018 ubwo wari umaze seri y'ibiganiro 7 byikurikiranya bya buri wa gatandatu kuri zino saha ibiganiro abantu benshi bakunze bavuze ko bibubaka ngira ngo bamwe na bamwe mu benshi batwandikira nagiye mbikugezaho ikiganiro cya nyuma duheruka kugirana nawe hashize ibyumweru bibiri cyaragiraga kiti uko impunzi zagambaniwe na za MLND CDR zinyuranye za FPR DMI zombi n'amahanga yari ifite n'inyito ndende mu by'ukuri isobanura uko twagomba gukora ikiganiro inyito ndende yaragiraga iti ni gute impunzi z'abanyarwanda n'impinduka mu Rwanda bagambaniwe na MLND CDR zinyuranye no kuvuga FDR FDU na FD nanuza na MLND CDR Chondo hamwe na FPR DMI zombi FPR DMI Kagame FPR DMI Kayumba ndetse na Kabila n'umuryango mpuzamahanga abo bose bakaba barateranye bakaba bagambaniye impunzi ku manywa y'ihangu aha twakomozaga ku mpunzi ziherutse zirenze igihumbi kure hafi 2000 ndetse ziherutse kuko hagiye haza n'izindi imbere impunzi zo muri Congo sinibuka niba twabyibukije muri icyo kiganiro ariko gye namusonira mu kindi kiganiro twibukije uko hari igihe ngo abita abastrateje bo muri commandement y'izo mpunzi nyine kuko zifite n'igisirikare bavuga ngo bumvikanye na SADC uriya muryango urimo na za Afrika y'Epfo ngo barumvikanye ngo bagiye bamwe kurambika intwaro ngo bajye hariya ngo berekane ko abanyamahoro ngo none iyo SADC ngo nka Godfather wayo ngo nka Parrain nuvuga se wabo batisimu bafatanyije na Congo
bafatanyije na MONUSCO no kuvuga umuryango mpuzamahanga, bafatanyije ndetse n'ikindi gihugu bavuga na Tanzania harwa, ngo bose ngo bagiye kubagiramo ngo bazababwire Kagame ngo ba ngo no ntungo bagirane imishyikirano. Niko yoho commandere wowe twari tukiri muri arene se cyo yaravuze ati nta kuntu iyo ufite intwaro zirambika ngo imishyikiranize uwo muhanganye atazirambitse. Ibyo bintu tujye twibuka uko kuri bo waravuze, ariko nyuma y'aho abantu bakabifata ukundi bakajya mu bindi. Ibyo wenda uraza kwibonera umwanya cyangwa se twikomereza ikiganiro cyacu nyine, ikiganiro twahaye n'inyito Perezida w'Inkurunziza ati FPDM Kagame ni umwanzi w'u Burundi. Ibi nabyo si ibintu bwa mbere tuvuzeho, ariko kubona umukuru w'igihugu wo muri East African Community muri ya muryango, umuryango wigeze no gusenyuka kubera igitugu by'umwihariko igitugu cyari gihari cyane cyo muri Uganda cya Idi Amin Dada, niba nibuka neza huraza kugenda byihutura nabize cyane kundusha. Uwo muryango rero nawo uragiraniwe kubera igitugu cy'u Rwanda cya MLND cya FPDM na ku byose bimwe cya FPDM Kagame. Uri hafi gushwanyuka ejo bundi inama ntiyabayeho yari iteganyijwe. Muri kino kiganiro twahaye inyito nyisubiremo Perezida Nkurunziza ati FPDM Kagame ni umwanzi w'u Burundi. Tugiye kurebera hamwe ukuntu kuba gashoza ntambara mu Rwanda no mu karere bya Kagame byaba biganisha mu zindi ntambara. Ni ikibazo twibazaga, ariko igisubizo uri bugitange Theogene. Tugiye kureba ukuntu ibihugu bya Uganda na Tanzania bihagaze pozisiyo yabyo kuri icyo kibazo. Turibaza tuti ibihugu bya Uganda na Tanzania byo bihagaze bite muri icyo kibazo, kuko ibyo ari byose nubwo bitaba biriho bivuga ibyo biba bifite uko bibona nuko wenda biteganya kuba byabikora. Turaza kwibaza tuti kandi Uburusi n'Ubushinwa byo bihagaze gute muri ako karere muri ibyo bibazo, birakora iki, bishobora gukora iki? Leta zunze ubumwe za Amerika se n'Ubwongereza byo bite? Nagira ngo rero nkuko twabisezeranye dutangire twumva hari ibaruwa yanditswe ku itariki ya kane n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi ayandikira mugenzi we Museveni, amwandikira nyina asobanura ukuntu u Rwanda rwose ari umwanzi, ibintu bigomba kujya ahagaragara bakabivuga ku buryo butayo ry'indimi, ku buryo bwa kwa kuri gukunze kubura mu Banyafurika gukunze kubura iwacu tukaba ariko dushyize imbere. Reka dutangire twumva clip y'iminota hafi itanu aho Perezida Nkurunziza yise u Rwanda umwanzi w'u Burundi. Nako rwose biri no mu kirundi, kuko ni tujye kwifashisha ikitangazamakuru VOA cyo ku itariki ya karindwi z'ukwa cumi na kabiri bibiri na cumi n'umunani kubw'ejo. Inyito y'iyo nyandiko yabo irimo nyine n'ijwi iragira iti Perezida Nkurunziza yise u Rwanda umwansi w'u Burundi. Reka tuyumve. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi atangura ikete giwe abwira mugenzi we w'Ubuganda ko amushimira ingene yitanze kugira ngo amahoro agaruke mu Burundi kuva aho hari abashatse gutembagaza ubutegetsi mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu. Yamara Perezida Petero Nkurunziza abwira Yoweri Kaguta Museveni asanzwe ari we aramutswa akarere ka Afurika y'ubuseruko ko ari kimwe mu bihugu bigize uwo muryango cabereye intambamye utwo twigoro. Perezida Nkurunziza avuga ko icyo naco ari u Rwanda. Perezida Nkurunziza abwira Museveni ko u Rwanda rwatanguye gutera u Burundi kuva mu ntango z'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu. U Burundi kandi buvuga ko bwitwaye muri uwo muryango nyene wa EAC Perezida Museveni asanzwe atwara mu ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika mu nama nkuru y'akarere k'ibiyaga binini hamwe no mu ishyirahamwe mpuzamakungu ONU. Perezida Nkurunziza yongoreye Museveni kandi muri iryo kete ko abashatse gutembagaza ubutegetsi bwiwe bibera mu Rwanda ataco binona, abandi nabo bakigishwa igisirikare bagahabwa n'ibigwanisho gutyo bagatera u Burundi baciye ku mipaka canke banyuze ku butaka bwa Congo.
Perezida Nkurunziza aranatera ivyatsi igikorwa cyo guha impapuro z'inzira impunzi yitako ari inkozi z'ikibi kugira ngo zitembere mu karere hamwe n'i Buraya aho Burundi buvuga ko bikogwa n'u Rwanda hamwe n'Ububirigi. Perezida Nkurunziza abwira Museveni ko bitumvikana ingene akarere arongoye kayase kaguma kigira sindabibazwa kandi ivyo bikogwa bimaze guhitana abantu amajana n'amajana mu Cibitoke mu Kayanza mu Ruhagarika n'ahandi. Yongera koko hari n'indege za gisirikare z'u Rwanda zimaze igihe zizunguruka ikirere cy'u Burundi ataruhusha za savye. Perezida Nkurunziza yatangarije Museveni ati kubera u Rwanda ruhonyanga amategeko n'amasezerano menshi muri EAC n'ubumwe bwa Afrika mu gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu canje, jewe singifata u Rwanda nk'igihugu kigenzi ahubwo ndagifata nk'umwansi w'igihugu canje. Perezida Nkurunziza abona ko ubu hagati y'u Burundi n'u Rwanda hasa n'ahari intambara igaragara aho u Rwanda nabwo ntiruhengeshanya kwamirira kure ivyo rwagirizwa n'u Burundi kuva kera. Abategetsi b'u Rwanda babona ko u Burundi vyabunaniye gutorera inyishu amatati bufise hanyuma bugashaka kuvyegeka ku babanyi. Nyabona iki gihugu naco cagiriza u Burundi gutegura ibitero ku Rwanda. Umuyobozi mukuru w'igipolisi cy'u Rwanda Dan Munyuza aheruka kubitangaza mu mvugo ifobetse, yagarutse cyane cyane ku bitero byakozwe n'abantu bataramenyekana mu karere ka Nyaruguru igice gihana urubibe n'u Burundi. N'umushikiranganji w'imigenderanire y'u Rwanda nawe Dr Richard Sezibera aheruka kwemeza ko umubano n'u Burundi atari mwiza. Waramutswa igihugu cy'u Burundi ahamagara ya Perezida Museveni gutuma ko inama idasanzwe yihuta y'abakuru b'ibihugu byako kareka yase kugira ngo bige ivyo bibazo byose binakenewe mbere harondegwe n'umuhuza gucyo akarere kabe nk'iparadizo y'amahoro. Ku kibazo cy'uko leta y'u Burundi ititavye ibiganiro bihuza Abarundi biheruka kubera ya Arusha, Perezida Nkurunziza yabwiye mugenzi we Museveni ati none hamwe ari wewe wohava wemera kwicarana n'abashatse kugukura ku butegetsi. Ati Perezida Kenyatta wa Kenya na Magufuli wa Tanzania baba yaribo biraba bohava bemera guhonyanga amategeko bagahamagara bahungabanije inzego zavuye mu matora maze bakicarana ku meza y'ibiganiro. Ati kwisi nzima abantu nk'abo bacirirwa imanza. Ati kuki ku Barundi bitogenda gutyo. Nkurunziza ati nimba mubona byogenda gutyo kuki Perezida Kagame atokwemera kuganira n'interahamwe hamwe n'abandi bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ku byerekeye ibiganiro bihuza Abarundi, Perezida Nkurunziza yamirira kure icegeranyo cashizwe habona na Benjamin Mkapa umufasha w'umuhuza mukuru Museveni. Avuga ko kidahuye n'igihe kuko hari byinshi byakozwe mu ntumbero yo kugarukana amahoro n'umutekano. Yagiriza abo bahuza ko bahengamye bakabonana n'abashatse gutembagaza ubutegetsi gusa. Asaba ko igice cya gatanu biheruka kuba cofatwa nk'imfagusa maze hagatumwa ko ikindi gice. Perezida Nkurunziza yamirira kure bimwe mu biri muri iyo raporo nko kuzana inteko mvamakungu zoza gucungera abanyepolitike, gukuraho imitahe mpuzamakungu y'ubutungane yarungikiwe bamwe mu batavuga rumwe na leta yiwe, gutanga ikigongwe c'ikivunga ku mfungwa za politike n'ibindi. Uwo aramutswe Burundi arangiza abwira mugenzi we Museveni ati nyakubahwa umbabarire kubona ndakubwije ukuri ko nazokwigera nicarana nabo kuko kuba ari gusasira indaro ukudahana ibyaha mu gihugu canje. Pierre Clavier inkuru i Kigali ku bw'Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane Pierre Clavier nyine inkuru na VOA rwose kuri iyo ncamake iyo bariwa. Nuko rero Perezida Nkurunziza ati FPDM Kagame ni umwanzi w'u Rwanda w'u Burundi. Oje ne ijambo ni ryawe rwose narimaze umwanya nsa ni waryihariye, ijambo ni ryawe kuko niwe mutumirwa mukuru ugomba gusobanura biya byose ukuntu kuba gashoza ntambara mu Rwanda no mu karere bya Kagame aho byaba biganisha kariya karere niba atari mu zindi ntambara. Ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Joseph, uracyanyumva? Ndakumva neza cyane. Urakoze kandi urakoze no gushyiraho ako ka clip kuko mu byukuri karatanga incamake ikibazo uko giteye. Ubwo akazi dufite ni ukugerageza uko tubyumva uko tubibona gusobanura nyine bimwe wenda bakurikirana ibibazo by'u Burundi n'u Rwanda n'akarere na Afrika. Ahanini wenda abantu badashobora gukurikirana ku buryo bwa buri munsi
no kujya mu mezi amavuna amavuko yibaza nk'ibyo ngibyo ntabwo ari wenda uyu munsi ntabwo hagiye kugira ngo tubisesengure kuko haba harimo ibibazo by'amateka muri buri gihugu hari ibibazo bijyanye n'uko akarere ubwako kifashe muri iki gihe igihugu ku kindi ndetse no muri rusange uko abanyamahanga cyane cyane abanyamahanga hanze ya Afrika aba bampatse ibihugu uko babona akarere kacu ahanini bareba inyungu zabo kandi nazo ahanini zishingiye ku byo babona ntabwo ari umutekano w'abanyafurika babari ibyo bita umutekano wabo ariko cyane cyane ari ugusahurira inda zabo niho niyo ndirimbo uwo mudamu yaririmbaga mu by'ukuri muri make ahanini ni ukureba ukuntu Afurika yakubititse imyaka n'imyaka kubera abantu bashaka kuyisahura bahora bashaka kuyisahura bagagomba kureba uko bafatanye n'abantu bari muri ibyo bihugu mu gusahura ndetse no kumena amaraso y'abanyarwanda cyangwa se abanyafurika muri rusange ibyo wenda ntabwo ari byo turi butindaho reka ntangiriye kuri icyo ngicyo no kunyito y'ikiganiro aho Perezida Nkurunziza avuga ati Kagame u Rwanda FPRDMA ubwo nibyo tuba tuvuga kuko Kagame ni nk'umwamuganje nako ni umwami urenze kuganza kuko ngira ngo hari ibyiza n'abami mu bihe byashize bashoboye gukora no gutuma abanyarwanda bibonamo ubwo bunyarwanda ariko hariho byinshi byo Kagame iyo areba u Rwanda yumva ko ari we Rwanda u Rwanda niwe kandi nawe ubwe akumva ari we urwo Rwanda niyo mpamvu niyo Kankuru Nziza avuga ati u Rwanda ni umwanzi ahanini abavuga ati Kagame FPRDMI n'abanzi b'u Rwanda kuko bakoresha u Rwanda bagakoresha abanyarwanda mu nyungu zabo bwite ariko bagamije mu by'ukuri gushyigikira ingoma y'igitugu ingoma nyicanyi ya Kagame kugira ngo ikomeze kuramba ahanini rero icyambere nagira ngo mvuge ntabwo ari inkuru nziza ugira umwanzi wabanje kugira umwanzi Kagame FPRDMI cyangwa se u Rwanda kubera ko ibikorwa byo FPRDMI imazemo igihe mu Burundi niyo yabanje mbese kwita u Burundi umwanzi no kuvuga ngo no mu Rwanda kurabona ko ari byo Perezida Nkurunziza agerageza kuvuga arerekana ibikorwa by'ubwicanyi ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ibikorwa by'ubushotoranyi byo gushyigikira abadashaka ubwo butegetsi bwa Nkurunziza ni nabyo aheraho cyane cyane muri 2015 uruhare DMI na Kagame bagize nabo ba Dani Munyuza n'abandi bose birwa bidegembya ku maradiyo uruhare bagize muri iyo kudeta yapfubye na nyuma uko impunzi zaje kuhungira mu Rwanda zahungiye muri Tanzania uko bashakaga guhiruka ubwo butegetsi bwa Nkurunziza uko bagiye mu Rwanda baba mu Rwanda bakabeshwaho n'u Rwanda bagahabwa amafaranga bagakorerwa bagahabwa ibikoresho ibyo byose nibyo Perezida Nkurunziza agerageza kuvuga ko Kagame FPRDMI nibo babanje mu by'ukuri kugira u Burundi umwanzi ibyo rero Nkurunziza agerageza kuvuga ni nko kuvuga ati twebwe u Rwanda rwatugize umwanzi reaction yacu nta kuntu tutavuga ko u Rwanda ari umwanzi w'u Burundi iyo uko bikurikirana ni ngombwa ngo abantu babitekereje kuko ubundi umuntu apfuye kubyumva atyo gusa yavuga ati se Nkurunziza arazize iki Rwanda ariko ahubwo ikibazo cyo kwibaza ni ukwibaza ngo ese u Burundi burazira iki iki gihe cyose FPRDMI yagize uruhare mu bikorwa byo guhungabanya umutekano w'u Burundi wo kwivanga mu bibazo by'ikindi gihugu kumva uko byagenze mu Rwanda bagafata FPRDMI igafata ubutegetsi uko byagenze muri Congo ikashyiraho
Laurent Kabila ikamwica ikamusimbuza undi ikumva no mu Burundi icyo abantu ahanini batana tongeraho muri ibi byi byose bitanavugwa nuko FPLDMI yishe perezida w'u Burundi yishe perezida Ntaryamira wapfuye akagwa mu ndege hamwe na perezida Habyarimana n'abandi Barundi abandi bayobozi bo mu Burundi ivyo ngivyo wenda ntabwo perezida Nkurunziza n'abagenzi be baragera ku rwego rwo kubaza icyo kibazo ariko mu mitekereze y'umurundi cyane cyane mu mitekereze y'umuhutu w'umurundi icyo kintu abantu bagomba kukibaza cyuko uretse nibi ngivyo byabaye nyine byo kugerageza kuvana Nkurunziza hari n'icyo ngicyo cyuko mu byukuri FPLDMI yishe perezida w'u Burundi perezida Ntaryamira nizere ko azagira n'igihe n'icyo kibazo kikagomba kubazwa n'ikitanabazwa mu Burundi nduzi ko tutanavuga ngo abanyafurika bazagira igihe cy'uko bashobora no kwibaza bene ibyo bibazo abanyafurika bagambanira bagenzi babo nka Kagame ukuntu agambanira akagirira nabi abanyafurika ibyo wenda ndaza kongera ngira icyo mbivugaho ariko urebe aba perezida bo muri Afurika Kagame amaze guhitana Habyarimana Ntaryamira Kabila Laurent Kabila abona abantu bari muri uwo muryango bahagarira ibihugu byabo muri uwo muryango ariko bakagira batya bakicwa ariko nta hantu na hamwe Joseph ni wo ukunda gukora ubushakashatsi wenda unyibutseho gato niba hari ahantu waba warabonye umuryango wa Afurika cyangwa se uriya muryango East African Community mu karere ko dutuyemo ubwo ntabwo nirwe navuga umuryango mpuzamahanga Roni ibyo ngira ngo uko uwo muryango wagendekeye abanyafurika muri za Congo no mu Burundi no mu Rwanda naye wose ibyo n'andi mateka ngira ngo twakore ikiganiro cyihariye kuri ibyo ngibyo umbwire niba abantu wabonye bavuga bati reka dukore ubushakashatsi reka tugerageze turebe uko ibintu byagenze zimfu zagenze kukuntu ubundi hirya no hino no ubundi ibintu bigenda ibyo byose ni ibintu byabaye ku Barundi ariko ari akarere ari n'amahanga kareba nk'ibyo ngibyo badashaka kubibaza niba umuntu yarishe perezida w'igihugu cy'u Burundi akagerageza kuvanaho ubutegetsi buriho bwashyizweho n'abaturage niyo ba u Burundi bufite ibibazo byabo ahanini ibibazo bafite mu Burundi ni nk'ibibazo bindi dufite mu bihugu bindi muri Afurika ndetse no hanze ya Afurika ibibazo by'imitegekere ibibazo by'ubukungu ibibazo by'ubukene ibibazo by'imibanire n'abandi ibyo ntabwo twanabitindaho umuntu ashatse kuvuga ibibazo bya buri gihugu ntiyabura ibyo avuga ariko kuba umuntu nka Kagame yarishe perezida w'igihugu akagerageza kuvanaho ubutegetsi bw'igihugu muri 2015 akaba ashyigikiye abashaka kuvanaho ubwo butegetsi aribyo bavuga babaha za passport bakabaha ibikoresho bakabaha amafaranga bakirwa bagenda hirya no hino ku isi none se uwo muntu impamvu akarere katakwibaza niba koko icyo kibazo kigomba kuba cyaganirwaho kandi nibyo perezida Nkurunziza asaba yuko habaho inama yihariye kuganira ku makimbirane ari hagati y'u Rwanda n'u Burundi icyo ngicyo nicyo nagira ngo ntangirireho Joseph mvuga ariko nagira ngo nkubaze mu bintu byo wigeze ukora mu bushakashatsi ukurikirana hari ahantu wigeze ubona Afurika yibaza nyine kuri icyo kibazo mu by'ukuri ku bw'imahariko kijyanye n'ukuntu Kagame yishe FPLDMI yishe abo ba perezida uko ari batatu maze kuvuga harimo n'u Burundi cyangwa se ngo umuryango wa Afurika ngo unibaze impamvu Kagame
yaba yaragize uruhare muri ibyo bibazo by'u Burundi muri 2015 hari aho wari wabibona ntaho ndabibona ntaho ndabibona na gatoya ahubwo ibiramambu nuko uwabikoza gororerwa adasiba kugororerwa nayo mahanga ku nyungu zayo ndetse akagorerwa na bagenzi be ubu ngubu ni perezida w'umuryango wa Afrika kandi azi kubigendera cyane azi kubikama akaba arabikora bakamujya inyuma ahubwo aho kugira ngo babe babimubaza ibibazo ejo bundi Burundi bwafutangiye kongera gusubukura akete kubishe perezida mu perezida Melchior Ndadaye buriya twari ni na promosiyo yanjye muri groupe scolaire y'Ubutare no umuntu twari tuziranye cyane rwose ni umuntu wambabaje cyane buriya mugabo nuko barayisubukuye ejo bundi ni iki gikozwe buriya Mahamate secrétaire général exécutif nyine uriya muntu nyine w'umunyamabanga mukuru nshingwabikorwa w'uwo muryango abwira abandi ati mwitonde rwose mudakanga rutenderi hatabaho ibibazo amahoro mwarimu ufite agahungabana urumva ko banabuze u Burundi kwikurikiranira ubwicanyi ku baperezida babwo bahereye no kuri uwo muperezida wa mbere wishwe kuko ntaryamira yishwe hashize amezi atandatu gusa uwo wundi yishwe umwe yishwe ku itariki ya 21 z'ukwa cumi 2023 hashize hafi amezi atandatu no kuva ku itariki ya gatandatu z'ukwa kane 1994 hashize hafi amezi uwo wamusimbuye nawe aricwa urumva ko sisteme zabicaga ni zimwe akagambane kari karimo muri urugo kwica wa perezida ni kose aba perezida bose bari bafite ubwoko bw'abahutu urumva ko hari hagamije gusubiranisha mwamoko angahe sindiho ngerageza kuba nakoroshya amahano yakozwe na MNDCD na gato ntagomba kubabarirwa ariko rero urumva ko ibyo byose byaba bigamije gusubiranishamo abantu gukora akavuyo ku nyungu z'amahanga zaje no kugaragaraho bateye na Congo nyine nka biyo wavuze bagakuraho mu buto ubundi nawe bari baragiye bakoresha mu kutobanga Afurika mu kuyisahura Abanyamerika n'abandi noneho bakamusimbuza Kabila we wagerageje kujya gutya ati ndabyanze akakora ibyo ashaka gushyiraho ibyo ne bati ugiye gukora ibyo tudashaka bakamuteza uwo Kagame ndetse Uganda n'u Rwanda baje kuharwanira ibyo byose urabyibuka nyine barwanira mu mabuye barwanira mu bintu bitari ibyabo nabyo ayo mahanga arebera ayo mahanga kugeza igihe nyine agerageje kureba ukuntu yahosha kugira ngo nyine abashe gukomeza kwicukurira ku mudendezo noneho Kagame basa n'amukubise ku ntoki abantu benshi barishima uribuka M23 n'ibintu byinshi yakoreshaga nyine byo kumena amaraso muri Congo Kagamuriya ukuntu aho babishakiye bagize gutyo bakayikubita rimwe kahava ariko abantu wenda bakibwira bati rwose ati biratunganye ati Kagame nyine nawe ararangiye ariko kuba ari nko kumuhana kuko kurya bahana umwana Kagame arikomereza nagirango ahangahuze no gukomoza ku kuntu nyine bamwe babona akantu kabaye bati habayeho igitutu kwa Rwigara barabafunguye barabamariye ibintu barabagina bikenesheje abandi rwose bati tunywa inzoga biratunga akwicira Joseph umuntu akwicira bawe akakunyaga yego hanyuma yavuga ati mbaye ngwaye gahenge ariko ugomba gukora ibyo nshaka ngo umukomere mu mashyi mushimire nicyo kikwereka ko abanyarwanda tunabashimira abadamu ko bashimiye Imana kuko n'abantu bemera Imana bashimiye Imana ariko rero tubwira abanyapolitike ko batagomba kuvuga ngo turishimye ngo ibintu biratunganye kuko rimwe bari babikwiza ibyo niho mvuga ndabivuga ndiho mbyumva kuri za ku mbuga nkoranyambaga baraho ngaho Amerika yatugarukiye ibintu birarangiye Kagame biramurangiranye Amerika se ya Obama bakubita M23 nibyo byari byoroshye nkanswe bafite izo nyungu ahubwo tugomba kureba tukareba tuti banyafurika dupfuye uruhe ibintu byo bya nkuru nziza tumugarutseho wenda sinzi niba nabishubije neza ikibazo cyawe niba hari aho ntabwo
Yego. Avuga ati u Rwanda muze tuganire singi gifata n'igihugu kigenze singi gifata n'igihugu kivandimwe n'umwanzi muze twari cyo tuganira mbere yo kugira ngo twirirwe mu mishinga tuvuga imishinga ibihugu biro bisenyuka barundi ntawo turi turi mu ntambara kuva muri 2015 mu Rwanda mutagira icyo muvugaho mwese ni muze twari cyo tuvuga ibintu byo byankuru nziza rwose ashyira adoma urutoki ku mugani w'ikirundi adoma urutoki ku kibazo ahari igisibe tubyitege tutege ibyaza musore imbere yo kugira ngo dukomeze ubundi ntidukunze gusoma ibintu bya rushyashya imeze nka kangura ya Kuremende Fidele rushyashya rwa FPDMI Kagame imeze nka kangura yo kubwa MNDC dere habyara imana ye kariko dusomye article ko niyo reaction urumva kuva nyine inkuru nziza yakwandika ibyo ngibyo Rwanda rwasubije ku buryo bwinshi burunyuze ku muteruzi w'ibindi Olivier Nduhungirehe no kuri ambassadeur uriya w'umwicanyi twumvita ahantu yishe n'abantu benshi cyane uriya Dr. Charles Sezibera umuzuru ya umugande w'umututsi nuko babanyuzeho nabo bavuga amagambo ariko rushyashya niyivuga mu by'ukuri amagambo nyakuri avugwa na FPDMI reka nkagusomere gatoya ubwo nzi ko yanga utiyo yisomye je nakangura nayo isomaga na rushyashya ndayisoma reka ngusomere gatoya ibyo ngira umuhate ngira umuhate cyane ibyo rushyashya yanditse ejo inyandiko yaragiraga iti umukino nkuru nziza na Museveni barimo wo kuvanga u Rwanda mu bibazo byabo uzabageza he umukino nkuru nziza na Museveni barimo wo kuvanga u Rwanda mu bibazo byabo uzabageza he ni editorial ni inyandiko nyamukuru ni inkuru nyamukuru y'ejo ku itariki ya 7 iragira iti muri iyi minsi nta gihe kiri gushira hatumvikanye mu bitangazamakuru perezida w'u Burundi Petro Nkurunziza kenshi ashyira mu majwi u Rwanda mu rwego rwo gukomeza ayobya uburari ku bibera mu gihugu cye ibi byongeye nyuma yaho tariki ya 4 Ukuboza Nkurunziza yandikiye ibaruwa mugenzi we wa Uganda ashinja u Rwanda kuba inyuma y'ibibazo biri i Burundi nyuma yaho ibaruwa yaje gukwirakwizwa mu bitangazamakuru ndetse no mu mbuga nkoranyambaga mu gihe itari ibaruwa ifunguriwe rubanda igitangaje umuntu yakwibaza ni uburyo u Burundi bukomeje gukurura u Rwanda mu bibazo byarwo amahanga amaze kubona ko biterwa n'ubutegetsi buriho ikindi gitangaje ni uburyo ibaruwa ivuye ku mukuru w'igihugu ikajya ku wundi isakara mu bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga bigatera kwibaza inyungu irimo u Burundi wifitemo inyungu ki leta y'u Burundi yamaze kubona ko amahanga amaze gusobanukirwa mabi abera mu Burundi bityo leta ikaba igishakisha uko yakurura abaturanyi mu bibazo ngo amaso ahanze inkuru nziza atahire atanire reka nsubire kugira ngo amaso ahanze inkuru nziza atatanire mu baturanyi si ibi gusa kuko inkuru nziza amaze kubona ko mugenzi we wa Uganda yamubera intwaro ikomeye kubera atarebana neza n'u Rwanda ruhora rumwe rurira ko aho rwaho abashaka kurubangamira Nkurunziza amaze kubona ko ubufatanye bwe na Museveni bwamuha imbaraga mu kuzana u Rwanda mu bibazo bye dore ko uwo Museveni ari we uyoboye umuryango w'ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba East African Community akaba afite ijambo muri uyu muryango u Rwanda rubarizwamo Uganda ifitemo inyungu ki leta ya Uganda kuba yakwandikirwa ibaruwa iyigaragariza ibivugwa ku Rwanda ibibona nk'amahirwe leta ya Uganda ibona nk'amahirwe binatuma umuntu yibaza uwabari inyuma yo gushyira ku karubanda ibaruwa ivuga mu Rwanda bisanzwe bizwi ko rutabanye neza na Uganda nta gitangaza kuri Uganda iramutse ibikoze cyane ko kuri yo ari amahirwe kubona u Rwanda rugarukwaho mu bibazo by'u Burundi mu yandi magambo aho urumva ko nyine bariho bashinja ko ari Museveni washitumye iriya baruwa ijya hagaragara u Rwanda muri ibyo byose ruhagaze he iyo ni rushyashya rwa FPDMI
leta y'u Rwanda ntabwo yigeze ihwema kugaragariza amahanga ko ibibazo by'abarundi aribo nyirabayazana ariko ko bigira ingaruka ku karere. Nyakubahwa Perezida Kagame mu kiganiro na Jeune Afrique cyabaye tariki ya 4 Gicurasi 2017 tariki ya 4 ukwezi kwa 5 2017 mu biro by'umukuru w'igihugu ku Kacyiru muri Village Urugwiro yabajijwe kuri inkuru nziza agira ati iyo umuntu afite ikibazo agashaka kukiguturaho ni byiza ko wirinda kugwa muri uwo mutego. Ibi ntabwo bisobanuye ko kuba twarifashe tutumva ko ikibazo kitureba. Tuzi ko ibibera mu Burundi bishobora kugira ingaruka ku mutekano wacu kandi ntidushobora kwemera ko ibyo bitugeraho. Abanyarwanda kenshi bakunda kuvuga ko ubusanzwe ntawe urahemukira u Rwanda ngo agire amahoro kuko buri gihe bimukurikirana kugeza abonye ingaruka zabyo. Turabararikira gukurikirana inkuru zizakurikira zisesengura neza ibinyuma y'ibikorwa nk'ibi byo gushotorana ndetse no guharabika abaturanyi biri gukorwa ku ruhande rumwe na nkuru nziza no ku rundi ruhande bigakorwa na Museveni ariko noneho tangiye ubufatanye busesuye mu migambi yabo mibisha ku Rwanda. Aho rero urumva ko ngira ngo nako yaritikira nange ariko nubwo dakunda rushyashya byari ngombwa yuko twumva uko FPDMA Kagame nyine ibona iriya baruwa ijambo n'iryaho. Nibyo rwose ugize neza kuvuga ibyo ngibyo ko ibyo byose byerekana uko muri iki gihe nyine Kagame atekereza uko burya nacyo kigwana cyane muri ibibazo bya politiki n'imibanire mpuzamahanga utangire no mu karere ko dutuyemo. Ahanini ikintu kigwana cyane ni ukumenya uko abategeka ibyo bihugu uko batekereza. Niyo rero bigutera ikirungurira nk'ukuntu bintera ikirungurira kumva ibintu bya FPDMA n'icyo kinyamateka kimeze nka biriya nyine by'igihe cy'interahamwe ariko ni ngombwa ko bajya bisoma kuko biduha uko Kagame atekereza muri iki gihe kuko burya niba utanga amabwiriza kuri ibyo byose byandikwa. Ndabizi kuko nabaye muri iyo system iyo cyagiye mu bihe twari tumeranye nabi na Congo cyangwa se tumeranye nabi na Uganda cyagiye mu bintu bya Kisangani iyo ibintu byandikwaga bimwe na rimwe nijye wanandikaga nsubiza ibyaturutse mu binyamateka bya Uganda za New Vision za Monitor nkicara na Kagame mu biro paragrafu ku yindi mubwi ibyo nanditse ahanini kubera ko agira n'ubunebwe icyashoboye nyine n'ububisha n'ubugome no gutanga amabwiriza yo kwica ariko nk'ibyo ngibyo byo kuba yakwicara ngo agire ibyo yandika utazabimubaza Kagame ntabwo ibyo ngibyo abigira cyangwa ukamubwira ngo yicare nyine avuge bya bindi byo gushihurana byo ku ibyo arabishobora ibyo byo ntabwo ugomba no kubimwandikira kuko arabizi neza bya mudomo ku muganiwe umunwa ariko biriya bivuga bisubiza byandika ndabizi kubera ko nabiciyemo iyo nasubiye hagize umuntu wagenda agasubira inyuma akareba mu by'u Rwanda rwanditse busubiza ibyabaga byanditswe muri Monitor cyangwa se New Vision wasangamo izina ryanjye ahanini nicaranaga na Kagame iyo ari bagarije wabyanditse cyangwa se byanditswe na bitwa ba Bideri bari mu bintu bya bigeze kuyobora ibyo binyamateka ni ibintu byo Kagame agomba guha clearance. Ni byiza rero nyine ukuntu bisoma nubwo cyewe ntajya nshaka kubisoma ni byiza ko mubisoma tukabitangiraho kuko bitwereka uko Kagame atekereza muri iki gihe atekereza n'ukuntu rero twatangiye tubivuga yuko u Rwanda iyo ukurikiye mbeze chronology uko ibintu byakurikiranye ni u Rwanda mu by'ukuri ni muri ya mitekerereze ya ideology ya Kagame FPDMA yo ku ishingiye ku bikorwa by'ubwicanyi mu gufata ubutegetsi uciye mu nzira izo arizo zose ariko ahanini mu nzira zo kumena amaraso
no kwica abari mu butegetsi kugira ngo ubwigarurire nk'ukuntu byagendekeye Kagame na FPDMI mu Rwanda hamwe na politiki yo mu by'ukuri kuzana imvururu guteza imvururu mu bihugu duturanye kugira ngo Kagame abona abo agomba guhaka muri ako karere uwagomba guhaka muri Congo uwagomba guhaka mu Burundi uwagomba guhaka muri Uganda ariko urabona ko hariho ibihugu adafiteho iyo influence urabona ko u Burundi burivugira Congo nubwo yagize akarima ajya gutema minsi na igihe ashakiye cyose ariko urabona ko nabo bafite urabona ukuntu bahora bashakisha icyo kintu cy'uko politiki yabo batayivogera nubwo igifite intege nke ku bintu byinshi ni ibintu by'amatora bagenda bagarukamo basubiramo impamvu rero agomba kwibasira nkuru nziza na Museveni nta yindi ni nk'umujura wafashwe ujya kwiba hanyuma yajya gutaka agataka yuko hari abantu babagizi ba nabi bamugiriye nabi mu by'ukuri bireba ibya Kagame FPDMI niko bimeze kuko iyo ugiye muri iyo chronology ukareba ibyo yakoze mu Burundi n'ibyo agikorera u Burundi wareba ukuntu yagerageje kwivanga mu bibazo byo muri Uganda ibyo icyo kinyamateka rushyashya kigeze kuvuga mu by'ukuri byose wabifata akaba ari byo byaha ushyira kuri Kagame mu by'ukuri mu byagerageza gukora mu Burundi ibyo agerageza gukora muri Uganda n'ibyo yakoreye Congo ibihugu bikimunaniye atarashobora suko atagerageza ni Tanzania hamwe na Kenya ibyo nabyo kubera izindi mpamvu zindi nuko nta bushobozi bifite ntabwo ari uko atagerageza ariko aranyaruka uwashatse kwica muri Tanzania akamwica uwashatse kwica muri Kenya nk'ukuntu yishe ba Seth Sendashonga n'abandi nabari zine n'abandi abashaka ku gufata ngo babagirire nabi muri ibyo bihugu arabikora ariko ntabwo afite uko avogera Kenya na Tanzania nk'uko mu by'ukuri yavogereye Congo uko yavogereye Burundi uko yavogereye na Uganda kuba rero Museveni uzi Kagame neza kuko yahoze ari we kirongozi we uko nkuru nziza n'abarundi bazi Kagame kuko bazi ibyo Kagame yabakoreye iki gihe cyose kugeza kuri aya magingo ibyo byose nibyo bimutera umujinya ungana kuriya ariko kandi akabifashwamo nande akabifashwamo na cya kindi cyo twavuze Yozefu cyuko ari umuryango umwe bwa Afrika ndetse n'uwo muryango East African Community mu by'ukuri ubona FPDMI yinjiriye cyane Sezibera yarawutegetse ubu ngubu muri iyo ugiye kureba muri uwo muryango FPDMI ikoresha amayeri menshi ikoresha amayeri menshi asambleya utegetswe na FPDMI na uya MDMI witwa ngoga aha urakoze nabyibagiwe ibyo ngibyo MDMI wuzuye rwose kabutinde urabona ibyo byose rero Kagame arabizi yuko abandi babizi kwimenya ariyizi Kagame nizere ko yizi neza nyine cyane cyane kuri ibyo by'ubwicanyi ariko rimwe na rimwe iyo ya arabyigamba ku mugaragaro abo yica nabo yagiriye nabi ariko arabizi yuko n'abandi bamuzi mu bamuzi rero cyane mu by'ukuri nabo ngabo yagiriye nabi ahora ashakisha kugirira nabi ari ukuba nabo abahiga imitwe yabo ari Museveni ari na nkuru nziza uretse ibyo bikorwa byose ahora ashaka byo kwinjirira ibyo bihugu akakoresha amafaranga menshi cyane amadolari amamiliyoni menshi yo kugerageza kugura abantu bari muri ubwo butegetsi abacuruzi abantu bita ngo ni societe civile ariko ibyo byose Kagame ashobora kubikora kubera ko iyo miryango minini
umwe bwa Afrika ubara tekeze umuntu umwicanye nka Kagame kumugororo kamvuga ngo niwe mukuru w'umuryango wa Afrika akirwa agenda ku isi hose murabona ukuntu uyu mwaka ushize ategeka uwo muryango urabona nta hantu bitamujyanye yabyungukiyemo cyane yarabikamye cyane na East African Community rero nuko kubera ko igiye kureba ntabwo giye nasomye iyo raporo ya Mkapa ya President Mkapa wahoze ayobora Tanzania ariko iyo urebye bagerageza kuvuga yuko uwo muryango usa nkaho mbese unenga uko ibintu byifashe mu Burundi ukibaza utari ko se u Rwanda ni rwo rudafite ibibazo uwo muryango wa East African Community wakabaye nawe witaho wagombye kureba unahereye no kuri ibyo bibazo by'abantu abakuru b'ibihugu n'ubwicanyi n'intambara Kagame amaze gukurura mu karere n'inzangano zikomeye cyane amaze gukurura mu karere ushyizeho noneho n'uko u Rwanda ubwarwo uretse bya bindi byo birwa acuruza hirya no hino ku Rwanda rumaze kugera kure cyane mu majyambere ibyo bintu byo birwa nyina FDM yirirwa acuruza hari igihugu mu karere gifite cyicaye ku bibazo biremereye cyane biruta iby'u Rwanda Yozefu ni ukuvuga rero ko ibi bibazo byo rushyashya ivuga byose mu by'ukuri nibyo bibazo ahubwo niyo nenge Kagame afite nibwo burwayi Kagame afite nibyo binyoro bya FPDMI byanukiye abanyarwanda mbere na mbere ariko ubu ngubu bikomeje kunukira n'abaturanyi ikibazo umuntu yakwibaza ni cyakindi nyine kuvuga ati ese bizarangira bite ese amaherezo y'ibi bintu nka yandirimbo nkunda kunkirireho ngo bazaruyira ubusa ngo Imana uzame kuramba nzarebe amaherezo y'ibi bintu wakwibaza ati se amaherezo nayaye iyo rero ibintu byose bishyize hamwe Yozefu ukareba ibibazo byo Tanzania ifitiye ndani ukareba ibibazo bya Kenya ukareba iby'u Burundi ukareba ibya Uganda ukareba ibya Congo ukareba iby'u Rwanda ariko cyane cyane ukareba ibibazo byo Kagame akomeje gutera abaturanyi byose bituruka ku Kagame gukomeza gushaka uburyo azaramba kuri buriya butegetsi bw'igihugu ngo akomeze ahishire ubwo bwicanyi yakoreye abanyarwanda nubwo yakoreye abaturanyi ibyo byose abifashwamo no mu banyamahanga bamwe nk'ukuntu bakoresheje bariya abantu nka ba Mobutu urabyibuka ukuntu Mobutu yakoreshejwe muri biriya bihugu bya Zangora mu kubangamira bihugu za Zimbabwe na za cyage bashakishaga ubwigenge nabo kubangamira Afrika y'Epfo nabo bagishakisha kwigobotora ingoma ya apartheid ukuntu Mobutu yafatanye n'abantu bitwa ba Savimbi kugira ngo babuze amahoro Angola ibyo bintu byose muri buri periode mu gihe runaka hari ibihugu by'amahanga bihora bushekisha abantu bameze nka Kagame FPDMI kugira ngo babuze amahoro muri Afrika hanini babikorera iki ntabwo ari uko babona agahugu nk'u Rwanda ngo bumve bagafitemo inyungu ngo bumve hari byinshi bazavanamo kuko ahanini ni ubusambo ariko barareba ku karere bareba ntuza ubukungu bwa Tanzania bakareba ubukungu bwa Kenya bwa Uganda bakareba Congo bakarabye indimi kubera ari amabuye y'agaciro amavuta amasoko y'ibyo bavanamo ibyo bagomba gucuruza ibyo byose rero bigatuma birengagiza akababaro k'abanyafurika nk'uko uriya mukobwa wo muri Ghana yaririmbye indirimbo twumvaga yo muri Afurika aho bigana rero nta handi biragana mu zindi mvururu biraganisha muri logiki y'intambara kandi intambara zitazaba mu gihugu kimwe gusa kuko nta kuntu intambara zo mu karere wacu zishobora kuba mu gihugu kimwe ngo bibure yuko ibindi bihugu nabyo bigomba kwivanga muri iyo ntambara
n'abandi rero bo hanze bakaboneraho kuba bakwivanga muri ibyo bibazo. Uhagorerwa ninde, uhatakariza byinshi ninde, utakaza ubuzima ninde? Ahanini n'abaturage. Iyo urebye ukareba kuvige cyaba Idi Amin, n'ibibazo byabaye mu Burundi, n'ibibazo byo muri Congo no mu Rwanda, ugiye kubara umubare w'Abanyafurika bamaze gupfa muri ako karere Joseph Banganiki mu myaka tuvuge kuva ibihugu by'abantu ubwigenge, n'amamiliyoni n'amamiliyoni. Ariko icyo aba bari ku butegetsi bibagirwa nuko ubuzima bw'Abanyafurika nibwo buhabwa, ubuzima bw'Abanyarwanda nibwo bw'Abanyarwanda nibwo bwatakarije mu mikorere y'ubwicanyi bwa MNDCD. Abanyarwanda batakaje ubuzima mu bikorwa by'ubwicanyi bya FPDMI mu Rwanda no muri Congo. Ariko ntabwo ibyo bikorwa amaherezo binasiga babandi bangira bayazana ababa barakoze ibyo bikorwa bibi. Wakwibaza uti ubu Idi Amin ari hehe, aba ba Mobutu bari hehe, MNDCD iri hehe, udutsiko tw'Abatutsi twategetse u Burundi muri iki gihe cyose turi hehe? Uretse ko icyo u Burundi buturushije, ntabwo bo abategetse u Burundi babica nk'ukuntu mu Rwanda bigende. Yewe no muri Uganda aba bagiye bategeka ubwo butegetsi uretse ba Idi Amin, ariko ubu ngubu Museveni yagaruye n'umugore n'abana ba Idi Amin na ba Obote, abo bose ntabwo muri ibyo bihugu babica nk'ukuntu Kagame na FPR babigenza. Ibyo ngibyo rero byose bitwara ubuzima bwinshi bw'abaturage, ariko ntabwo binasika n'utwo dutsiko, ntabwo bidusiga. Ibyo rero bicinye icyara ibyo bya FPDMI na Kagame bicinye icyara bakumva ko bazabuza amahoro akarere, bakabuza amahoro Abanyarwanda. Amaherezo ni nka bya bindi bavuga ngo uba mu nzu zikozwe n'ibirahure ntabwo atera ibinonko, ntabwo atera amabuye, kuko amaherezo ayo mabuye utera abandi hari igihe ibihe bihinduka nabo bakagutera ayo mabuye. Ariko aho bigana ntabwo ari heza na gato rwose, keretse umuntu utazi amateka y'akarere kacu, utazi aho dutuye uko hameze, utazi ibihugu byacu, amakimbirane ari muri ibi bihugu ariko cyane cyane ari mu karere n'ukuboko kwa bagashaka n'abandi banyamahanga. Hari bagashaka buhake tumenyereye ibyo bihugu by'Uburayi na Amerika, ariko ubu ngubu nta urusha Ubushinwa n'Uburusiya gushaka gucuruza no gushaka ayo mabuye y'agaciro. Kandi nabo hatazagira umuntu wibeshya ngo abo ari Abarusiya ari Abashinwa ngo bariho gutekerereza Abanyafurika bavuga ngo reka turebe ibyo twakora byiza bizagirira Afurika akamaro. Buri gihe abantu bagomba kwitangiriraho. Iyo udafite ubwenge buhagije n'ubushishozi buhagije, buri muntu wese ashaka kukwambura. Kandi niko byagendekeye Afurika y'imyaka irenze imyaka 100, kubera ko Abanyafurika baracuruzwe, ibyabo barabyambuwe, bagezeho n'ibihugu byose barabibohoza, tuba abacakara b'ibyo bihugu. Ni ukuvuga ngo rero ibihe byo tuganamo ntabwo byoroshye na gato. Kagame araganisha imvururu n'intambara mu karere, abazayitakarizamo ni Abanyafurika, ni Abanyarwanda, Barundi, Abanyekongo, Abanyayuganda, Abatanzania, Abanyakenya, cyane cyane mu karere ko dutuyemo. Ariko amaherezo nuko Kagame FPDMI nibo bazatsindwa, nibo bazatakarizamo nk'ukuntu byagiye bigendera imiryango nka bene iyo ngiyo. Icyo ngicyo rero nicyo wenda naba mfasheho pose ukanyunganira ku byo maze kuvuga Yosefu. Ariko nshimangira icyo ngicyo cyaho aho bigana atari heza, kandi ku ruhare ari urwa FPDMI rwo kwangiza, rwo gusahura, rwo kwica no kuzana imvururu. Kuko iyo udafite politiki ihamwe,
ibitekerezo bihamye George ihamye ireba umuturage mu gihugu cyawe nta kuntu ushobora kugira ububanyi n'amahanga uhereye mu karere mu baturanyi kuko ibyo ukorera abaturage bawe ibikorwa bibi ukorera abaturage bawe nta kuntu wajya hanze y'icyo gihugu ngo ujye gukoramo ibikorwa byiza bigamije kuzana umubano hagati y'abanyarwanda n'abaturanyi kuzana ubusabane hagati y'abaturanyi kubera ko usahurira mu nduru politike ya Kagame mu gihugu no mu karere n'ugusahurira mu nduru iyo ngiye rero nirimo kuzana ibibazo byose nibyo nkuru nziza agerageza kwiyama nibyo agerageza kubwira Museveni hanyuma FPDM ya Kagame bakavuga bataha Nkurunziza na Museveni kubera ibibazo bafite bikomeye cyane kuko twebwe iwacu rwose ni sinzi uko babyita nahashashe mbese iwacu mu Rwanda kuri Kagame na FDMI ibyo babwira abantu kandi si uko bayozewe uko bimeze ariko bashaka kwerekana ko mu Rwanda ari paradizo ariko mu Burundi no muri Uganda ibintu bimeze nabi cyane kubera ibyo bibazo rero bakagomba kwishyira guhora bashyira mu nduru u Rwanda kandi mu by'ukuri ibyo banenga nkuru nziza ibyo bavuga iyo ndwara Kagame avuga ko Museveni arwaye na nkuru nziza barwaye ahubwo mu by'ukuri niwe yirwaye ahubwo abo bandi abo baturanye arabaziza yuko bavuga ngo nyamuneka u Rwanda murarwaye nyamuneka Kagame urarwaye wakabaye utekereza uburyo ibyo bibazo byawe washakisha uburyo wabikemura hagati na bene wanyu abanyarwanda mbe ngusubije ijambo Joseph Nduwucyoga urakoze cyane nari ndongera amatwi rwose ukuntu uri huvuga nshuti muduteza amatwi ndi kumwe na Dr. Théogène turiyo turabagezaho ubusesenguzi ku kiganiro twise Perezida Nkurunziza ati FPDM ya Kagame n'umwanzi w'u Burundi turacyari ku gice cya mbere aho twibaza tutese kuba gashoza ntambara mu Rwanda no mu karere bya Kagame byaba biganisha mu zindi ntambara igisubizo ngira ngo muriho muragenda mucyumva turanavuga ku ngingo ya kabiri ku bihugu bya Uganda na Tanzania uko bihagaze kuri icyo kibazo ariko ndaza gusaba Dr. Théogène Rudasingwa gusubira kuri aho ngaho nubwo twatangiye nabyo kubivuga ariko ndaza kugusaba rwose kugira ngo turebe igihugu nka Tanzania muri kino gihe gicecetse cyane Tanzania yahindutse ifite umuperezida mushya niko umuntu yabivuga ubona icecetse cyane bimeze mbese ntabwo hari tension nko kugiye cya Magufuri nagira ngo nanibutse yuko mbere kugiye cya ngiye mu by'ubukungu ndanabukumbuye nkumbuye gukora ibiganiro byabwo ngiye ku by'ubukungu ubundi higeze kubaho ikintu cy'agakungu kuko Kagame mu bintu akora byose abashaka gusopanya byose sigoye mbyigisha Théogène abashaka gusopanya yigeze gucamo ibice iriya Afrika y'Iburengerazuba aho yari yafashe Museveni ndetse na perezida wa Kenya uriya Kenyatta Uhuru Kenyatta noneho bashaka gukora umushinga ukwaho Burundi na Tanzania ngo bijye ku mpande kuko nyine bari abantu batari beza ndetse n'iriya gari ya moshi niko byagomba kugenda nyine bariho bakora ibintu byabo biyerekana cyane bukiye barashwana na Museveni noneho yinjiye kugakwa kuri Tanzania gari ya moshi uhiriye inzira iriho yanyura muri Tanzania ibicuruzwa by'u Rwanda 70% birinyura Dar es Salaam akugakunguga nyine biba byahindutse ibyo byose rero ni ibintu Kagame akunda wabivuze cyane byo gushaka guhaka ibihugu ikitemeye akagira gutya akagira ibyo atinya agerageza kureba uko yabiguyaguya n'ukuntu yabyica ku buryo bwe nka Tanzania ibamo ndagira ngo tuze kwitindaho cyane Uganda yubu barashwanye bikomeye cyane si bwo bwa mbere ibyo by'uko bashwariye muri Congo bakaza kwiyunga nagira ngo nabyuze kugira ikintu bivugaho uko urabizi kurusha benshi baje kwiyunga naho kandi bari babicanye bamaranye mbese ubungubu ho ntibavuga uti n'ubungubu nubwo bashwanye Kagame akaba arakajwe cyane n'uko Museveni yamusenyeye inzego z'ubutasi ziri muri Uganda
ese aho wenda ntihazagira abongereza nkuko habyabaye ku gihe cya clear shot babunga niko wenda abantu bamwe bibaza ntekeza ko icyo kibazo harimo abifuza ko wagisubiza ikindi kintu muri kano kanya hari ikintu wavuze cy'ukuntu nyine biri ya Kagame arega arega Uganda amazi iminsi arega Uganda mu byukuri gushaka kumutera amazi iminsi arega Burundi gushaka kumutera ibyo bintu bifite uko byitwa mu gifaransa bagita accusation à miroir accusation à miroir miroir ni miroir ubanze ariko mu gita mu cyongereza mu yandi magambo narebye muri dictionnaire narebye kuri internet babyita reverse reverse accusations kurega umuntu byukuri byo wowe witegura gukora ibyo ni technique zisanzwe ni bajya bazikoresha gahunda tuzagenda tuzigarukaho ndumva ingoma ya Hitler yarakunda kubikoresha niho bishobora kuba bikomoka ariko simbyibuka neza hashize igihe izo za accusation à miroir mu yandi magambo umuntu murega ibyo ahubwo wateguye witeguye uri hafi kumukorera ukabimurega kanaka ngo waranteye kanaka ngo wafite abantu bashaka kuntera ukabihozaho kuko icyo tutagomba kwibageza muri rushyashya nkunda kureba nkuko nyine byayemeze muri za kangura nayo yakoraga ibintu nk'ibyo ngibyo rushyashya kangura y'ubu ngubu isigaye rushyashya rwose yirirwa kuri Uganda Museveni Uganda Museveni Uganda buri kanya nta munsi ushira batatunze agatoki Museveni koreho agambana kwari abagambanira kwa gambana na nkuru nziza ko gambana nabandi ibyo ni ibihoraho n'ubu rero izo za accusation à miroir za reverse accusations wenda ufite indi terme togene ibyo bintu birasura mu byukuri byo Kagame yifuza gukora no kuvuga intambara kubatera ikibazo rero ese azatera Burundi ahava amahoro ibindi bihugu bitamuteraniyeho nabyo ngo bimukosore kabone nubwo ayo mahanga nayo kabone nubwo ayo mahanga amubogamiho cyane kubera genocide adasiba gucuza kabone nubwo muri diplomasi ubona bamugize umuprezida wa Afrika ukabona noneho nibitaragombye kubaho umuntu atagombye no gutekereza mu nzozi mbi akaba ari utegetse umuryango w'u Faransa n'ibintu yakoreye igifaransa n'abafaransa ibyo byose ese ntibyaba biganisha ko ashaka gutera Burundi azatera Burundi se yibwiye ko budashobora gutabarwa kuko arashaka kuwuca ku nshuti ati amahanga arakwanze abo muri Europe barakwanze niko bimeze kandi ko ku Burundi bagiye babukatira imfashanyo ari ku Burundi uribuze kugera ku Bushinwa n'Abarusi kubona mu rwego rwa politiki ahubwo butararambara neza ngo bugwe hasi cyane nuko abashinwa uko mbiza abashinwa n'abarusi bagiye babuhagararaho mu kanama k'umutekano karuni nagira ngo byo bintu byose uze kubivuga ikindi cyo Tanzania muri kino gihe iracecetse ariko ubundi Tanzania yagifasha Burundi kuri byinshi cyane mu kumpinduka mu Burundi ikindi cyo kinagaragara nubwo binacecetse amuntu wavuga ko yashobora gushyigikira Kagame mu bushozi intambara ya Museveni none ahubwo nabari bamutunga gatoketi urashaka kuntera witsa bantera ajya namubeshyera kucumbikira FPD ya Mike Kayumba Nyamwasa amubeshyera mu byukuri aho nagira ngo ndabyuze kugira icyo bivugaho ibyo byose nyine ni ibintu bya accusation à miroir kurega umuntu ibyo witeguye gukora kuko ni ucumbikiye impunzi yatoje zo gutera Burundi ibyo birazwi kuri Uganda byo ndumva ntaza gifite imbere yigeze kubigira yuko bagezeho bari yunga biyunze noneho babahosha ariko ubu ngubu bararebana na ingwe urabona ruriya rwango rwabo hari uzaza ngo amere nka clear shot noneho avuga ati bana banje mureke gushwana kugira ngo tubashe gukomeza gucukura amabuye ya Afrika neza ya Kongo by'umwihariko nagira ngo wongere ufate ijambo n'uva ruhutse bihagije urakoze urakoze Joseph reka koko wenda nkore commentaire kuri ibyo uko ibyo bintu urimo kwibaza natwe twese buri muntu aba arimo kwibaza ntabwo tuba umuntu abikoza imitwe y'intoki byose ngo abimetrize neza byumve imizi yabyo aho yabiherereye ariko kubera uburambe muri ibi bibazo
tumazemo igihe u Rwanda rumazemo ibibazo no kumenya imitekerereze ya Kagame, hari ibyo umuntu agerageza kugenda ashyira hamwe n'ukuntu tuza akarera akavuga ati se wenda reka dutangire ku kibazo cya Tanzania. Tanzania muri ibi bibazo by'u Rwanda, ibibazo by'akarere, ibyifatamite irabyifatamite cyangwa se izabyifatamite no mu minsi iri imbere, ibibazo ukuntu bigenda birushaho wenda gukura. Kimwe cyo abantu bagomba guheraho nuko Tanzania ikomeye ku kibazo cy'u Burundi, kuko nta kibazo cyane cyane igisirikare na politiki n'inzego z'ubutasi zakosemo zashoyemo igihe kirekire investment zakozemo investment mu Burundi igihe kirekire no kugira ngo abahutu bagaragare muri politiki, baze muri politiki, bizagere kuri bankuru nziza. Mu by'ukuri umuntu abikesha Abarundi, kuko Abarundi nibo babaye ku isonga ryo gushakisha uburyo bagomba kuza muri politiki y'u Burundi mu myaka yari ishize, igihe imyaka magana n'amagana. Ariko umuntu yavuga ko mu banyamahanga bafashije u Burundi kurusha n'abandi bose n'abatanzania. Ntabwo rero abatanzania bashobora kugira batya ngo ikintu cyo bashyizemo bafitemo inyungu bashyizemo igihe cyabo igihe kirekire ngo bagitakaze batyo. Icyo wenda abantu batazi neza, sinzi niba abantu barabikurikiranye, ariko ku makuru yo tuzi kandi tuba dukesha ibyo dukurikiranira hafi, nuko Tanzania na Uganda bagize uruhare mu gupfobya umugambi wa Kagame mu kuvanaho Nkurunziza muri 2015. Icyo ngicyo sinzi niba Joseph abantu hirya no hino baba bakize, ariko icyo bagomba kukime, bagize uruhare rukomeye cyane rwo gupfobya umugambi. Nibyo barakize. Icyo ngicyo yo mujye mugiheraho, tujye tugiheraho, tumenye yuko ntabwo Tanzania yamera nk'ishitamba ngo yumve ibyo Kagame avuga cyangwa abandi bose bashobora kuvuga. Nubwo ibicecete ariko icecekanye iki, icecekanye yuko yagize uruhare cyane cyane muri politiki y'u Burundi igihe kirekire mu gufasha Abarundi kugera aho bageze. Uretse ibyo kuza mu butegetsi baciye mu nzira, byaje biciye mu nzira ya Arusha n'amahoro, ariko nuko Abarundi ubwabo bankuru nziza n'abandi bagenzi babo bari baragize uruhare wo gufata iya mbere mu guharanira inyungu z'Abarundi, cyane cyane inyungu z'Abahutu bari barakubititse iyi myaka yose. Tanzania rero ikomeye ku Burundi. Icya kabiri, Tanzania ikomeye kuri Kongo. Ikomeye kuri Kongo kuva igihe cya Laurent Kabila wo Kagame yishe, yakomeje kugira uruhare n'igihe cya n'iki gihe cya Kabila, umuhungu wa Kabila nyine, Perezida Kabila ubu ngubu utegetse u Rwanda, mu buryo butagaragarira buri muntu wese. Nta gushobora kubona uruhare wenda Tanzania ifite muri Kongo, ariko ifite uruhare rukomeye muri Kongo. Ni nayo mpamvu no muri ziriya ngabo za Loni ziriya zo ziyita ko zirinze amahoro nyine muri Kongo, abatanzania mu kwitwa ko bahagarariye SADC, ariko mu by'ukuri ni unit ikomeye cyane, wavuga ko ari imwe mu nkingi z'iyo operasiyo ya Loni muri Kongo, kandi iha imbaraga nyinshi ku bibazo bya Kongo wenda mu buryo butagaragara cyane. Ni icya kabiri nagira ngo mvuge cy'uko abantu bakwiriye kumenya Tanzania ikomeye kuri Kongo. Naho bazi ko Kagame ahora ashakisha uburyo, mwibuke bya M23, mwibuke n'ibindi byagiye biba n'amasezerano yagiye ashakishwa muri Kongo, amasezerano y'amahoro bikageza za Tanzania bikazajya muri Afurika y'Epfo. Ariko buri gihe Tanzania yabaga ifite uruhare rukomeye cyane muri Tanzania. Nanone ntabwo izagira itya ngo irekurire Kagame, ngo Kagame yongere yisihinge yidegembye muri Kongo. Nubwo mu by'ukuri aba abifite mu bibazo byo muri Kongo, abifite mu ruhare cyane cyane mu hariya muri Kivu, mu
burasirazuba bwa Congo. Ibyo byose rero ntabwo abatanzania bashobora kureka ngo bahe ukuboko ngo bareke Kagame akora ibyo yishakiye byose muri Congo. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu nuko kuko igihugu gikomeye cyane muri Afrika ubu ngubu umuntu byo yavuga na Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo ubu ngubu itegekwa na Ramaphosa, ariko cyane cyane icyo kubera ubukungu bwa Afrika y'Epfo ahantu ifite inyungu cyane kurusha ahandi hose ni hariya muri Congo. Influence ya Afrika y'Epfo muri Congo. Kandi kubibazo bijyanye na Congo, kubera ko Tanzania iri hafi, ariko cyane cyane kubera ko barabampoza bazuma n'abandi bose bafitanye umubano, bafitanye ubucuti, bafite uko babanye na Tanzania kuva kera muri za 60 kugeza igihe batsindiye apartheid, uburya hagati ya South Africa, hagati ya ANC na Tanzania hari imibano ikomeye cyane kandi imeze igihe kirekire cyane. Kubaza byo mu karere rero burya Afrika y'Epfo ikunze kubaza abatanzania kurusha uko yabuze n'abandi. Icyo ngicyo rero nacyo ni ikindi irindi hurizo umuntu agomba gutekereza avuga ati ese inyungu za Afrika y'Epfo muri Congo zaba ari nk'izihe? Ni inyungu z'ubukungu, ariko nuko amahanga abatezeho byinshi Afrika y'Epfo ndetse na Tanzania kuba mbese inkingi yo gustabiliza igihugu nka Congo kigifite ibibazo kandi kizagira ibibazo igihe kirekire, kandi bazi neza yuko u Rwanda ruhora ku isonga yo guteza imvururu no kubangamira amahoro y'ibyo bihugu. Muri iyo equation, muri iryo horizo rero Yosefu rya Tanzania uzanamo Burundi ukazanamo na Afrika y'Epfo. Kuri Uganda na South Africa nanone kuri icyo kibazo, uretse ko Uganda ahanini kubera ko nta muntu ngira ngo rimwe dushobora no kuzakora n'ikiganiro turimo kwibaza ngo influence ya Museveni muri kariya karere kuva yajya ku butegetsi ingana iki. Ni influence ikomeye cyane. Iyo urebye influence Museveni yagize mu ivuka rya kiriya gihugu gishya Sudani y'Amajyepfo, South Sudan, ukareba uruhare yagize mu gushyigikira FPLDMI kugeza igihe ifatiye ubutegetsi, mu gufatanya na FPLDMI mu ntambara zabaye muri Congo cyane cyane ya mbere, ariko bakaza gushwana mu ya kabiri, buri umwe agafata inzira ye undi agafatiye. Ariko Museveni iyo ugiye kureba mu bategetsi bariho muri iki gihe mu karere no muri Afurika, nta muntu wagize influence kuri ibyo bibazo mu karere nka Museveni. Ibyo apfa na Museveni na Kagame rero nigeze no kubivuga kuri radio, kubera ko nabaga ndi mu nama Kagame ahura n'abantu b'abanyamahanga cyagiye muri bya bibazo bya Kisangani, uko yasobanuraga ibibazo dufitanye na Uganda. Urebye kandi ko ari ibibazo afitanye na Museveni, ari abo Banyamerika, ari abo ba Creashot n'abaga ndi muri ayo manama nabo, buri teka ndetse n'abatanzania baza kutubaza. Ndibuka twigeze kugira inama hafi y'amasangahe arimo gusobanura ukuntu ikibazo cya Museveni ngo nuko ngo afite ego. Ego mu Gifaransa muyita iki Yosefu? Ni ego. Ni ego nyine gutyo, ego. Ego. Ni kinini cyane ngo kandi ngo ikindi ngo agashaka ngo gukora ngo kugira control y'ibintu byose. Ngo agashaka no gukontrola ibi bihugu mbese yagizemo influence. Urabyumva? Ariko kandi buri gihe navaga mu nama ndimo kwibaza, ariko se uyu mugabo uko atabona ko ibyo bibazo arimo kurega Museveni ko nawe aricyo kibazo afite. Ubundi yanyu akanyoheza kujya kureba Museveni, nagiye rimwe najyanye na Murigande, ubundi njyana na Dr. Ndahiro
ubu ngubu sinzi nibyo Dr. Ndahiro nyango bamukize ku gatebe gihe kirekire cyane, sinzi nibyo Muriganda akora. Wajya gusobanura Museveni ugasanga yabize ibyuya bikamurakaza cyane, mbese nawe ureba arimo kuvuga ko Kagame ngo afite ibyo bibazo. Ibibazo rero byo ariko ijye kureba ibintu byose ukabishyira hamwe, ntabwo Museveni avogera u Rwanda, ntabwo yigeze avogera u Rwanda mu bihe bya Kagame, muri ubu butegetsi bwa Kagame, cyangwa se ngo agerageze gushakisha uburyo ngo yagirira nabi Kagame, ngo agende ajye muri business z'u Rwanda, ngo agende ajye mu gisirikare cy'u Rwanda, ngo ajye muri za intelligence, ngo ajye mu gipolisi, ngo kuko ntabwo uko Tanzania, uko Uganda iteye ihu ubushobozi, kandi ko ba Kagame na DMI bayibayemo bagategekana n'izo za institutions, ntabwo niyo yaba bishaka, kandi sinjidikanye ko atanabishaka, ariko niyo yaba nabishaka ntabwo Uganda ifite ubwo bushobozi bwo kwinjirira u Rwanda nk'ukuntu mu byukuri Kagame na DMI binjiriye Uganda. Icyo kibazo rero nuko na Museveni azi neza kuva yashyiraho nyine yafasha FPDMI na Kagame kujya ku butegetsi uko byamugendekeye, iyaza kugira abandi bantu bamufasha mbese kuminimiza kugabanya izo influence mbi za Kagame mu gihugu cye, ariko cyane cyane no mu Burundi no muri Congo, afite abantu bafatanye kugira ngo iyo influence igabanyuke, nibyo Museveni byo yakora. Nabyo mpamvu ku kibazo cy'u Burundi navuze yuko ari Museveni ari na kikwete cyaje harya no Magufuri ngira ngo gatanu kudeta yabaye ni kikwete wabwiye ngo babe bakumvikana FDL bikarakaza Kagame akavuga ngo azamusekura. Ndavuga igihe cya kudeta muri 2015 hariho kikwete ariko biza kuzana igihe cya Magufuri. Ibyo rero ku bibazo byo mu karere, Museveni afite inyungu guhangana na kugabanya izo influence mbi za Kagame mu Burundi no muri Congo, wenda bitanaturutse ko ari uko akunda Burundi cyane cyangwa se Abarundi cyangwa se akunda Abanyekongo, ariko kubera ko azi ukuboko kwa Kagame guhora gushyugumbwa kugira ibyo akora kandi bibi bigamije mu ntambara, mbese no kugerageza kuzana akavuyo muri ibyo bihugu. Urumva rero aho ngaho icyo ngicyo Museveni agikomeyeho cyane. Urumva namaze kuvuga uko Tanzania ifite position ihamye ku Burundi, ifite position ihamye kuri Tanzania, kandi yose iganisha kureba ko mbese uko kuboko kwa Kagame kutahabwa intebe ngo guhore gukora ibyo rwishakiye mu Burundi ndetse no muri Congo, navuze ku bya Afrika y'Epfo ko ifite uko ikorana na Tanzania kandi biva mu mateka, kandi nayo mu byukuri muri Congo cyane cyane aho bafite inyungu kubera iby'ubucuruzi n'ubukungu, na Museveni rero nawe ufite uko abona akarere kandi uzi Kagame kurusha abandi bose bo muri kariya karere, kubera ko niwe yafashije amushyira ku ntebe mu Rwanda. Ariko ni bya bindi nyine nka kagati ngo umanika wicaye wajya kuga manuruka banza ugahaguruka, nawe uko byamugendekeye. Urumva ku bibazo by'u Burundi no ku bibazo bya Kongo bikomeye. Icyo wakwibaza rero wenda ku yindi nyingo uravuga uti ese bagashaka buhake tuvuge Abanyamerika, Abongereza bakwifata bate kuri Kagame na Museveni na ndetse ushyizemo noneho na Tanzania na Afrika y'Epfo nk'ukuntu tuyivuga,
no kuri Kongo nyine ije kureba uko Kagame yarahagaze cyaje nyine Museveni yandikira clear shot yaregaga yuko FPDM iri ideologically bankrupt yuko mu byukuri nta bya bindi byabyo byo ni twigeze no kuvuga yuko kandi cyo gipanza ari mukiri kumwe na Kagame cyane n'umwe mu bantu yansabye nyine ko twandika muri ibyo bintu byo twandikaga nyine mbese tuvuze ubuhuha nabaga mbirimo cyane uvuge neza izo anecdote zikunze kundi ariko hari n'abantu bazikunda urumva rero ko ibihe byarahindutse wakwibaza uti Abongereza ariko cyane cyane Abanyamerika wenda mboneraho no kugira abo nsubiza abantu ubu ngubu nyine niwe wanabivuze wabikomojeho Joseph uvuga ko uvuga ngo ngabo muri twebwe abantu bita ngo turi muri opposition ibintu bishyushye cyane ngo Abanyamerika ngo bavuze ngo bamushyizeho igitutu ngo Kagame bamushyizeho igitutu ngo yarekuye Diane Rwigara ngo mbese duhora dushakisha ni nk'abantu b'impfubyi nyine ahantu hakonzwe niyo habonetse akantu gatoya cyane abantu bakuriraho bagomba kwibaza byabo mbese aba ni ibintu muri psychology y'abantu bakubititse bari mu bibazo byinshi bahora bashakisha nyine icyabaha morale icyabaha kugira icyo bizera kizaza ejo ari ku ruhare rw'abayobozi nkatwe uruhare rw'abayoboke urubazo uruhare rw'abantu bari muruzi kuri uru rugamba rwo kushakisha icyarengera abanyarwanda ndetse n'abanyafurika tugomba kugira kwiringira hope ariko tugomba no kumenya situation iyo turimo n'uruhare tugomba kwigiramo ntabwo umuhisi n'umugenzi cyangwa se ngo abantu babone ishi itamba ngo biyambure urugo bari bambaye nk'ukuntu bivuga mu kinyarwanda ntabwo iyo ikwiriye kuba karakta yacu nk'abanyarwanda n'abarundi n'abanyekongo n'abanyeuganda n'abanyafurika ciyemo imyaka n'imyaka tuzi neza yuko abanyamahanga ntabwo aribo bazadukemura ibibazo kandi abanyamahanga bahora bari mu bibazo byacu aho kudufasha kubikemura ahubwo bagadufasha kubikomplika no kubyongera Amerika ubu ngubu n'ibihugu by'i Burayi ari byo twita ibihugu twakomeje kuva ko ari ibihugu matsibihugu ntabwo urebye ibibazo bifite iwanya aho ngaho Joseph ubu wavuga ngo Ubufaransa buri muri mundi yo gutekereza uburyo bwarengera abanyarwanda bwarengera abarundi bwarengera abanyekongo uyu munsi aho tuvugira uyu munsi aho tuvugira nabwo aho bwatabaza bubishoboye n'abanyamerika rero modio barimo kuri iki gihe murakurikirana ibiba ntabwo amerika ikibazo cyabo n'abashinwa na ekonomi yabo n'abarusiya yes abashinwa number one abarusiya ekonomi yabo na politike yabo ishingiye kuri ibyo bibazo ntabwo amerika yari yajya mu bibazo interne bifite uburemere nk'ibyo ufite uyu munsi muri imyaka 150 bubayeho uretse wenda igihe cy'intambara bashakaga ubwigenge n'igihe cy'intambara yo bagiye iriya civil war igihe cya Lincoln ntabwo n'igihe intambara zagiye ziba zabaye intambara zo Amerika ipatisimamo ariko hanze ya Amerika ntabwo Amerika iragira internal political crisis nk'iyo ifite muri ni ukuvuga impagarara zikomeye cyane mu gihugu imbere ni mu baturage impagarara zikomeye cyane urakoze rwose yes ni impagarara zikomeye cyane ku buryo ntabwo zemerera abanyamerika ntabwo zemerera n'ibyo bibazo tuvuye biri muri Europe mu Burayi ntabwo byemerera ibi bihugu mbese kuba byagira uko byahindura uko bibona ibihugu byacu kuba byakomeza gushakisha amabuye y'agaciro gushaka abo bihaka kugira ngo babafashe kureba izo nyungu zabo kurwanya ibyo bita ibibazo bijyanye n'umutekano ku isi birimo n'ibyo bya terorizmu n'ibindi
guhangana na za ideologie zishingiye ku kwemera kwa Kiisilamu cyangwa se Ubushinwa Uburusiya ibyo ngibyo bazakomeza gushakisha abantu babafasha muri ibyo bihugu kuba hari umudepite runaka wavugira Diane Rwigara ntabwo bivuze ngo politike ya Amerika yahindutse hari n'abari bakira rwose ifoto ya Trump kuri nuza kuri YouTube bakayikiraho ngo niwe wategeke aho bihuriye n'aho bihuriye ntaho bihuriye n'abantu mbese bahuzagurika baba bareba bashakisha ibintu byo kuvuga gusa bidafite ishingiro nibyo koko ino ahangaha muri politiki y'iki gihugu ushobora kubona umudepute runaka akitangira ikibazo runaka kandi bafite muri mu bushobozi baba bafite ashobora kubaza ikibazo kubera akwa agahugu atari interesi ikomeye cyane ku buryo bishobora guhagarika ibintu wenda bimwe byo bafashagaho Kagame nta wakwirengagiza koko icyo ngicyo gifite uburyo gishobora gushyiraho pressure gishobora mbese gutuma Kagame abona ko afite ikibazo ibyo nabyo twayebayemo iyo habaga hari umudepite wagize ibyo avuga naraga ku ijoro ndimo gufasha Kagame gutekereza ukuntu turi rwandike inzandiko cyangwa se uburyo turi bushake bajya kutuvugira kuri uwo mudepite iyo pressure koko Kagame umuntu yavuga ko ihari iva kuri abo badepite ariko ntabwo ari pressure ihindura uko Abanyamerika n'Abongereza bakoresheje Kagame icyo abamarira aho ngaho muri za Sudan aho bari muri za Central Africa uko bamukoresha mu bintu byo gushakisha za intelligence uko bamukoresha muri ibyo bintu bya peacekeeping hirya no hino ku isi kubera ko si na za leta gusa ariko hari n'izindi za sector abandi abo bantu babanyamadini abo bantu bari mu bintu by'ubukungu muri za affair muri za business hagati ya Kagame n'abo bantu bose ibyo byose nabo baramuvugira ahanini hari igihe nibyo ngibyo babona bibakoze isoni wenda bakamucira uruhande bakamubwira batari ko Kagame reba ukuntu uwo mudamu wabumurekuye n'abariya ba Victoire Ingabire n'abandi kubera ko biraguteza ibibazo natwe bikatuma akazi tugukorera bitatugirira neza kubera ko abantu benshi barabona ibyo bibazo bakabibaza ibibazo mbese ntibidufashe kugufasha nk'ukuntu dukwiriye kugufasha ntibifashe business zawe nk'ukuntu bikwiriye ariko ntabwo bivuga ngo politique y'abantu bakunda bafatanye na Kagame ari abasirikare ari abamaneko bafatanye nawe muri ibyo bibazo byose nabo bantu bakurikirana inyungu z'ubukungu gusa ntabwo bivuga ko uko babona Kagame kwahindutse ariko icyo nicyo nagira ngo nshingiye mvuge ko uko byari bimeze mu myaka yashize ubu ngubu ntabwo ariko bimeze hari ibintu bigenda bihinduka ku ruhande rumwe abantu bategekesha igitugu nka ba Kagame bagomba kuba bishimye kuko babona bati ari Uburayi ari Amerika bahugiye ku bibazo byabo nta uzongera kutubuza amahoro atubwira ibyo bintu ngo by'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ibyo bintu bijyanye ngo na demokarasi mu bihugu byacu nta uzongera kutuzanaho buri gihe iyo nkeke batubwira ngo tukore iki dukore iki ngo ni mbere yuko baduha amafaranga nk'ayo muri za World Bank na za FMI ngo babanze bashyiraho mbese ibyo tugomba kubanza kurangiza mbese nk'aba Kagame n'abandi bameze nkawe ku isi hirya no hino mu by'ukuri bavuga ngo iki gihe cyo turimo kirabaha avantage baracyishimira cyane yego ariko yego ariko ku rundi ruhande nanakugiraho wenda ko wagira ukunyunganira aho ngaho yoze nanakugiraho yuko muri kino gihe nk'ubushinwa ubushinwa by'umwihariko n'abarusi ku buryo buciriritse bavuga bati twego mujye muza tubaha imyenda abari abanyaburayi ntibanafite n'amafaranga mu by'ukuri nabo bafite imyenda myinshi cyane Amerika abashinwa rero batanga amafaranga menshi umuntu bimwe na yanabishima kuko harimo ibikorwa remezo bikomeye nka biba bya gari ya moshi uyu muntu yabishima ariko y'imyenda nk'u Rwanda ruremerewe abashinwa rwose abahinde n'abarusi mu rwego wenda ruri ruto bariho baraha amafaranga Kagame menshi
Kagame rero ahubwo ndaza no kukubaza wowe Kagame nta kiri w'abanyamerika n'abongereza gusa ubu ngubu nyine aragendera ku mazi nka bya bindi byine byo muri Bibiliya arajya kwaka imyenda bakayimuha mu buruzi mu bashinwa iki cyose mu byukuri bose baraza kumudraga icyo bita kudraga nyine ku mu gifaransa bakunda kubikoresha muri terme yo kudraga ni nka bya byo ku byo by'umugabo n'umugore gutongoza baraza wabonye nta gi urwanda rwigeze rugendererwa n'abantu bo mu rwego rwo hejuru nkuko bimeze ubu ngubu ngaba abanyamerika ibyo byari bisanzwe abongereza bo mu rwego rwo hejuru ubu ngubu abahindi bo mu rwego rwo hejuru abashinwa bo mu rwego rwo hejuru abarusi bo mu rwego rwo hejuru igihugu kiragenderwa cyane koko nta kuntu umuntu nka Kagame urabona muri icyo gihe cyose mwabaga muri umusubizo y'amabaruwa nubwo u Rwanda rwari rukomejwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abongereza ariko byari bitarabuko bimeze ubu ngubu Kagame mu yandi magambo za yego ze noneho zigombe kuba zari ku by'inshu igihumbi aho nagira aho kaza ati mwebwe bafaransa bakasa nabumvikanye noneho barirukanye igifaransa baratikoje isoni ubufaransa noneho ubufaransa ahubwo bukabaha byose uroye uretse ko bamwe babibonamo n'imitego wenda bagira icyo uza kubivugaho muri bino bihe rero wari uri uvuga uti Kagame ari ku idembe abantu bakanwa baravuga ati igihe ni iki cyo kuba twagira icyo dukora mu yandi magambo ni aravuga ati igihe ni iki cyo kugira ngo tujye kuniga kariya gahugu nyine ko dushoboye ku Burundi bw'abahutu buturega kuko mu Burundi ubutegetsi burasangiye abahutu barabufite abatutsi barabufite bari no mu gisirikare intenge ntizibuze muri kiriya gihugu muri ubwo butegetsi bwabo no muri uko kubugabana kwa moko ntihabahuze mu by'umuntu yavuga ariko nimeze nk'iby'u Rwanda tegekwa n'agatsiko kangana urwara kagenda karushaho kunyunkuka k'ubwoko bumwe bw'abatutsi haba mu gisirikare haba mu bukungu haba mu bintu byose nagira ngo rero icyo kintu wari ukomoje cyo vuti ku bantu nka Kagame baravuga bati igihe ni iki ese yababwa ati igihe ni iki cyo kugira ngo none Burundi tujye kubuniga kuko buraturega ubutegetsi burasangiwe abarundi baravuga abarundi bafite baravuga abatutsi baravuga abahutu baravuga ntabwo imeze nko mu Rwanda uko bimeze ubu ngubu ese Kagame yabashaka kujya kwikiza uwo mwanzi witwa nyine Burundi bumubangamiye kuko Burundi uko bameze muri kino gihe ahandi sinshaka kuvuga ku bintu byose byabo byose umuntu ari miseke igoroye uko Burundi umeze kino gihe burarega u Rwanda burarega u Rwanda mu ivangura burarega u Rwanda mu kubuza abantu kuvuga burarega u Rwanda muri byose ese ntibavuga bati reka twize kwikiza kano gahugu gasa natwe kavuga nkatwe gafite ururimi rumwe nkatwe tukanije tugategeke tugashyire ku murongo icyo kintu rero icyo kuvuga uti uko isiteye abantu nka Kagame basanga igihe hari ikinagira ngo rwose ugishimangire ijambo rinjyaho urakoze Joseph ku ruhande rumwe hari uko nguko Kagame yibwira nabo bantu mese bategekesha igitugu niko bibwira ariko ku rundi ruhande icyo ngicyo cyane cyane kiratureba twebwe nk'abanyarwanda bumva hakwiriye kuba impinduka mu Rwanda kubera ko tuyifuza tuyikeneye kubera ibibazo FPDM idutera ahanini kandi byongera ku bibazo byo MNDCDR yadusigiye yaduteye ariko tuzi neza yuko ibibazo byo twifitiye mu Rwanda tunabitera n'abandi ni nk'ibibembe byo dufite kandi dutera abandi abaturanyi kubera iyo mpamvu rero Kagame nubwo yibwira ngo kuko amahanga yaba bamushyigikiye cyangwa se batabyitayeho ko nta witaye ku gahugu nk'u Rwanda kubera ko no muri 59 nyuma y'icyo gihe twabaye impunzi imyaka 30 kuva muri 94 ibyabaye ku banyarwanda ari abahutu n'abatutsi murabona abahora bibeshya ngo abanyamerika abongereza baradushyigikiye ubundi bakavuga bati abafaransa babiri baradushyigikiye abandi ubu ngubu bakaba batangiye kwibeshya ngo bazakoresha mbese ibyo bintu by'ubumaraya kuvuga ko bazareshya abarusiya ngo n'abashinwa ibyo byose Joseph ni ukwibeshya ahanini ibibazo nitwe bireba ariko nabona avantage eshatu tuvana muri iki kibazo cyo Kagame akomeza gukurura hagati y'u Rwanda n'u Burundi hagati y'u Rwanda na Uganda
ikibazo kimaze hafi imyaka ingana n'ubutegetsi bwa Kagame FPDMI, ikibazo byo yateye Kongo. Icya mbere ni ukuvuga ngo nubwo Kagame yikarakasa bingana kuriye, mbese kwikarakasa mu Kinyarwanda umuntu yabivuga ni nko kwikiko, mbese nk'aba bana barigize barutiriye ahantu baka kwikirigita gaseka cyangwa se kwi urabizi bene babana babizemo imbaraga bagenda bakubita abandi ahantu abantu baba batuye mu cyongereza bita bullying, mbese bene babana bagenda babullinga abandi babashotora babakubita ngo kuko bafite ingufu. Urabizi si aho wakuriye Joseph, mugomba kuba mufite abantu bari bameze batyo bakiri n'abana bakiri abatineja bakiri bato cyane baba barimo cyane nawe ariibonabona urumva rero ko nubwo yikarakasa avantage ya mbere mbona nuko muri rusange urabona ko ari isolated, ni ukuvuga ngo ari mu bwigunge mu by'ukuri, nubwo afite abo hanze baba bamutera indirimbo bakikiriza cyangwa se bo batera indirimbo akikiriza kubera ibyo bamukamuramo, ahanini ari iby'abanyarwanda cyangwa ari iby'abandi banyafurika mu karere cyangwa hanze yako, ariko muri rusange iyo ibintu ubishyize ku munzani ku gipimo ukavuga uti ese mbere yuko FPDMI ifata ubutegetsi muri 1994 opportunity yari ifite kugira inshuti cyangwa inshuti yari ifite byanganaga iki ubu bingana iki, umuntu yareba ko ugiye gushyiraho graph bene kwa kundi ushushanya ukavuga uti za graph mu Kinyarwanda sinzi uko muzita uko tuzita ariko imbonerahamwe umuntu yavuga bishushanya imbonerahamwe yakwereka ko bigenda bimanuka buri gihe bigenda biba bitoya uko imyaka igenda isimburana. Ni ukuvuga ko mu rwego rwa politiki wari unamaze kuvuga uti Kagame ni minority y'abatutsi bake cyane no mu batutsi urumva ni minority yes. Kuko turi abatutsi n'abatutsi Kagame n'abo ba ofisiye bose bategeka igisirikare ni minorite yo muri minorite urumva yego noneho ahari ni nyina mu bamuhanjije hari minorite y'abakiga muri majorite y'abahutu yego ariko noneho wibaze rero mu rwego rw'akarere wakwibaza uti se iki gihe cyose kuva muri 1994 ese aka gatsiko k'abatutsi gafite inshuti zingana iki muri Kongo, gafite ndavuga mu bantu basanzwe simvuga no mu rwego rwa politiki abanyapolitike na za leta n'ibindi, ariko ugiye muri Kivu no muri Kongo ukamaza abanyekongo ukajya mu Burundi ukabuza abarundi uretse mu Barundi uretse udutsiko natwo tw'abatutsi twagiye dutegeka u Burundi tutakwishimira ko hari abamutezo mukira abatutsi ko twabatutsi natwe turamuga tuti wenda twabona adushorera abantu bahutu tukaba twagaruka uretse abo ngabo wagenda ugakora referendum uvuga uti Kagame na FPDMI ukanavuga wenda Kagame gusibya FPDMI wenda kuko iyo nuance bashobora kuba batayize ukabuze uti ese Kagame mumubona mute aradufasha cyangwa haraduteza ibibazo, abarundi bakubwira ko Kagame ari ikibazo cyabo sinshidikanye na gato ko umubare munini ari wakubwira ko Kagame abateje ikibazo. Wajya muri Tanzania ukabaza abatanzania bagusubiza ngo iki, wajya mu banyayuganda ukababaza bagusubiza ngo iki, ni ukuvuga ngo mu rwego rwa politiki Kagame mu Rwanda ni minority no mu karere mu by'ukuri ni minority, noneho ntoya cyane kubera ko mubona nk'umuntu udafasha gukemura ibibazo akarere gafite ahubwo ubyongera, aho ni mu rwego rwa politiki navuga ko avantage irimo nuko abanyarwanda bakabaye nabo batekereza ko batari mu bwigunge nubwo batarashobora kugira ibyo bageraho
bihindura iyo system bikayirandura mu buryo iranduka burundu nibyo twa yagiye ifatira bya byemere ndetse dere bikaranduka n'indi mi nubundi burwayi nubundi busembe twagiye tuvana mu mateka yacu bikarandura burundu nubwo tutarashobora kubigeraho ariko dukwiriye gutekereza ko mu rwego rwa politiki ntabwo turi isolated nk'ukuntu ako gatsiko kare isolated. Icyo ni icya mbere nagira ngo mvuge Joseph mu karere kubayizi kuba mu bwigunge icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko mu rwego rwa diplomasi Kagame ari mu bwigunge busumbye kure uko ibintu byari bimeze kuva mbere yuko dufata ubutegetsi muri 1994 ntabwo FPR yari yakagiye mu butegetsi ariko hari benshi mu rwego rwa diplomasi badufite empathy cyangwa se badufite sympathy kumva ko bavuga batari ko bari abantu nubwo hari intambara ariko ibintu byo bavuga byo gushaka gusubira iwabo kuki icyo gihugu kibangira gusubira iwabo hari icyo kintu cy'igikundiro uburyo iyo ufite igikundiro rero ushobora kuba uri umukene ariko ibihe bihindurana iyo ufite ubushishozi no kureba kure ibyo nibyo ugenda uhimba mbese uhinduramo izindi mbaraga ari mu rwego rwa diplomasi ari mu rwego rwa politiki ari mu rwego rw'ubukungu icyo gikundiro igihinduramo imbaraga kuva rero FPDM yategeye ku Rwanda 1994 kugeza ubu ngubu cya gishushanyo twavugaga ucyanditse ukagishyira ku rupapuro wasanga ko kuva 1994 kugeza kuri aya magingo mu rwego rwa diplomasi mu by'ukuri uretse ibyo tujya tubona bisa nabyo nko kuba umustari bisa nka filimu ushobora kubireba wenda udasesenga ukavuga uti Kagame yirirwa agenda ajya mu Burusiya ajya mu Bushinwa ubavuye muri Argentina ni umukuru wa African Union ubu ngubu ngo umwaka utaha sinzi niba Joseph ari uzaba ari umukuru wa East African Community yagiye abona abantu nka bakabiruka bakaba bari aho ngaho bashinze ibirindiro muri iriya banki nkuru y'amajyambere ya Afurika banki y'abanyafurika itsura amajyambere African Development Bank akabona abantu bamuhagarira aho hantu bamuhaye amaboko yo kwitasa yo kwikarakara ariko ibyo bintu iyo bisesenguye neza akirwa akorana nabo ba businessmen nabo bantu hirya no hino kubera ko afite amafaranga abishyiramo bikamuhagurutsa gahoro n'amadeni menshi baturundaho nayo azadukoraho kuko ibyo nabyo tuzajya nayo madeni n'ibyo byose ushobora kuvuga ngo mu rwego rwa diplomasi ngo arakomeye ariko ntabwo ari byo mu rwego rwa diplomasi ijya kurisha ihera ku rugo ntabwo waba ufite abaturanyi nka Kongo Uganda Burundi Uganda na Tanzania na Uganda na South Africa bakureba nk'ukuntu bakureba ubu ngubu na za SADC n'ibyo bihugu bya SADC mu by'ukuri kubera ziriya ntambara zabaye muri Kongo uko Kagame yahemukiye Zimbabwe agahemukira Angola agahemukira Namibia agahemukira biriya bintu byose mu by'ukuri ntabwo wavuga ngo mu rwego rwa diplomasi Kagame afite ingufu zirenze zo yari afite wenda mbere yuko wenda muri 1994 ubu ngubu agenda atakaza buri gihe wavuga ngo ingufu ze ubu ngubu ni nkeya kurusha uko zari zimeze mbere wakwibaza se ngo izo ngufu atakaza abanyarwanda baharanira haba impinduka mu gihugu opposition n'abanyarwanda muri rusange wavuga ngo izo mbaraga zo yatakaje kwebwe twarazongereye oya ariko icyo bivuze ni advantage mbonamo ni iyihe nuko ufite ibitekerezo bizima bibona ibibazo ukareba inyungu dufite mu kubana nabo banyamahanga duturanye duhanye imbibo ukabegera buhoro buhoro ni ukuvuga ko izo ngufu Kagame agenda atakaza birashoboka yuko ushobora kugenda uzubaka ariko ni ngombwa yuko abo bantu bakubona bakamenya ibitekerezo byawe
ntibabone yuko ari Kagame cyangwa se MLND-CD bangiye kugaruka ariko bafite indi sura. Reka ngira icyo nsobanura kuri icyo ngicyo. Yego yego. Ibi bintu byose byagiye biba nta gihe Museveni wenda uranabize kundusha kuko ubaye muri opposition igihe kirekire ngarambe kundusha kuva muri iki gihe cyose wabibayemo. Urabizi imiryango yose yagiye ivuka ukuntu bagiye biruka nka bakajya kwa Museveni, murabizi ukuntu bagiye biruka nka bakajya kwa Kabila muri Congo, ukuntu bagiye biruka nka bakajya mu bitaga baswahili muri Tanzania. Mbese bigasa nkaho nacyo kiba ikintu gihora gihembera yuko ibintu biri hafi guhinduka kuko Museveni noneho yanganye na Kagame agiye kudufasha. Hari nabo yagerageje gufasha ariko ntacyo byabaye utse kumutukisha kwa Kagame na FPDMI. No muri Tanzania nuko no muri Congo nuko nta gihe abo abantu bo muri Congo batagerageje kureba uburyo bafatikanya ibyo opposition ngo bareho ukuntu babafasha akaba aribo binanirwa. Apana kuvuga ngo ibihugu ngo byananiwe gufasha abanyarwanda. Icyo ngerageza kuvuga ni ikihe, nuko ibyo bihugu byose Kagame yatakajemo ubucuti birashoboka yuko abanyarwanda bashobora kubakamo ubushuti bagerageje cyane cyane gukora ibintu bibiri kugira kwegera abaturage bo muri ibyo bihugu kuko kubereka yuko dufite ibyo dusangiye mu kureba uko Kagame ateza ibibazo mu gihugu iwabo ibyo bibazo akanabiteza n'ibyo bihugu n'abaturanyi bacu. Icya kabiri kwegera za leta, kwegera abadepite, kwegera abo bantu bose ko Kagame akunze guca amanyanyagizamo amafaranga bamwe abandi aba corruptinga mu buryo bwinshi bwo nta tudashoboye kurondora uyu munsi, kugerageza kureba ko iyo avantage yatakaje mu rwego rwa diplomasi tugenda tuyubakisha opposition ingufu z'abanyarwanda ndetse tukagenda tureba uburyo dufatanya n'abarundi n'abanyekongo n'abagande n'abatanzania nabo muri Afrika y'Epfo n'indi miryango iharanira inyungu mu by'ukuri z'abanyafurika muri rusange ndetse no gushakisha no muri ibyo bihugu haba Uburusiya, haba Ubushinwa, haba muri Amerika, haba mu Bwongereza n'ibindi bihugu no muri imiryango mpuzamahanga, kurushaho kubereka ko Kagame ntabwo abangamiye gusa inyungu z'abanyarwanda, abangamiye inyungu z'akarere kandi abangamiye inyungu za Afurika yose, kandi amaherezo ko ibibazo atera bigeraho abaturage batanga imisoro muri ibyo bihugu bakagomba gutanga amafaranga yo kujya kuzimya imiriro mu karere nabo mu by'ukuri barahahombera. Noneho tekereza Joseph, ubu uriya ntuza peacekeeping force uko wayisobane mu Kinyarwanda igisirikare cyo kugarura amahoro aho mu turere utunutu, igisirikare kigamije kugarura amahoro ugiye kumara imyaka 20 uri ubu bamaze kutangaho amabiliyoni y'amadolari. Ayo mabiliyoni y'amadolari ntabwo ari imana iva mu ijuru nka yayindi ba imana yamaniye kugaburira abayahudi mu butayu igihe cya Mose. None imisoro ni imisoro y'abaturage b'Abafaransa, ni imisoro y'Abanyamerika, ni imisoro y'abantu bo muri Norvege, ni imisoro y'Ababiligi. Ni ukuvuga ngo ni ngombwa ko twereka ko aba ibyo bihugu byose gufasha Kagame ni nko gufata amadolari ukayashyira mu muriro ukayatwika, kubera ko ikindi gihe ibyo arimo kubaka gusenya mu Rwanda no mu karere hazagera igihe bigira ingaruka kuri ibyo bihugu no ku baturage babyo. Ni ukuvuga ngo muri make ndagerageza kuvuga ngo Kagame yatakaje imbaraga mu rwego rwa politiki. Tugomba kuba ari twebwe tuzubaka mu Rwanda no mu karere no muri Afurika, ariko na uturage ingufu mu rwego rwa politiki, mu rwego rwa diplomasi tugomba gufata izo mbaraga tukazubaka zo kugira ngo ari twebwe hazabe impinduramatwara mu Rwanda, ariko kandi hazaboneke n'amahoro mu karere.
izo nizo avantage mbona uko ari ebyiri mu byukuri Kagame atakaje nubwo muri rusange mu bintu bisa nka film bisa nka film asa nk'umuntu ufite imbaraga ariko ni nk'umuntu urwaye kansa uri hafi gupfa cyangwa se uri hafi ubundi burwaye nka sida uba wirwariye uri hafi gupfa ushobora kwisiga amarashi ukisiga amavuta ukitoteka cyane ukambara costume ukagenda mu rumodoka rwiza ukagenda mu ndege bikagira uwo bibeshya ngo uhagaze neza kandi ubizi neza ko ejo jo bundi uri hafi kwitaba Imana niyo situation ya Kagame biriya byose ni ibintu arimo kubeshesha ariko amaherezo urabona ko abanyarwanda tumaze igihe kirekire tumaze kumumenya abanyamahanga baragenda barushaho kumumenya ariko noneho n'akarere urebye ukuntu president Nkurunziza yagize neza akavuga ibibazo Kagame atera Burundi no kuvuga ko tugomba kurushaho kubakira mu byo nk'abayobozi nk'aho ngo bakomeje gukora kugira ngo twubake imbaraga zo kurushakisha uburyo icyo kibazo Kagame na FPDMI batera u Rwanda n'akarere bizagera igihe bikarangira. Urakoze cyane Togene. Mu kanya nayo ngize ikibazo tekinike telefone yanjye yari icitse, hari umwe utugomba kuba tuncitse ariko numvise uko urivuga uri husoza, byumvise kuri husoza kandi byari n'igihe kuko ariko rero wabivuze ati ku bantu nka Kagame b'abanyarugomo baravuga bati igihe ni iki, ndetse twanavuze n'iya notion ya acquisition miroir yo ku ya reverse acquisition yo kuba urega ibihugu nka kuriya nyine Kagame ariho harega Ubuganda akarega Abarundi ibyo mu byukuri we yateguye gukora akaba ari barega ko ngo bazabimukorera. Hari ibintu rero bindi wenda umuntu yavuga bya epouvantage narebye mu cyongereza umwanzi babyita scarecrow icya kintu cy'akadahwema bashyiramo no mu mirima kigakanga inyoni, ariko no mu bantu bavuga bati muri politiki bavuga bati iki kintu ni epouvantage ikintu nyine cyo gukanga abantu cyo gutera abantu ubwoba. Hanatanga urugero nk'iyo nkambere ahangaha imbere mu gihugu cyane cyane mu batutsi baravuga bati nimudakora ibyo mushaka niko Kagame yabigendaga FPDMI Kagame iti mudakora ibintu ko nyine mbyifuza abahutu ziya za FDL zizaza zibategeke. Ikigaragaye muri iki gihe ni uko FDL nyine iri ku butaka mu byukuri iri ku butaka ejo bundi twarabirebye barayamanitse twakoze ibiganiro byinshi byerekana n'ibindi bimeze nk'abyo byo muri Mende CDL byose biri ku butaka ubu ngubu. Ikindi inde pouvantail indi scarecrow bakunda gukoresha ni RNC FPDMI Kayumba ngo Museveni ariho ayifasha ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni gute rero mu rwego rwo kugira ngo twubake imbaraga izo ntege nke za Kagame tuzibyaze imbaraga za opposition, ni gute abanyarwanda bagombye kwirinda icyo kigendo cy'ibihuha cy'ibintu bya epouvantail bya kadahwema nyine byo gukangisha nk'abiriya byirukana ibishwi mu mirima Kagame akunze gukoresha akoresheje za FDL zidafashe agakoresha izo za RNC FDMI Kayumba zidafashe. Ni gute abantu bagombye kwirinda impuha nagira ngo ako kantu nako wenda ukarangirizeho wari wabivuze byose mu byukuri nubwo telefoni yashyiriyeho nabonye wari wabaga nk'ubushoje ako kantu wenda wakongera ugafata kandi ko gusoza gatoye ijambo n'ijambo. Nibyo tugomba kwirinda wenda nabikomojeho gatoya tugomba kwirinda kuko ari abantu bose bari muri opposition abayimazemo igihe kirekire nigeze kuvuga ngo nawe barimo barimo nibyo mbisaziyemo ibyo bintu bakuriye kureba muri imyaka yose izo muha zose zagiye zivuga igihe cy'abacengezi ibyo byaye binakomengera ngo hagomba kuba nka Kongo igomba yafashaga abo bantu bageragezaga ibyo bashaka gukora wanabikeka benshi muri bo mu byukuri wanakibaza uti niyo biza kubahira koko bakongera bagafata ubutegetsi mu Rwanda bari gukora iki igihugu cyari kuba kigowe icyo gihugu nticyari kuba kigowe jyewe mu bantu bavuga bakwikomanga ngo bavuge ngo
abo bacengezi nta kuba hari ibyaha byakorewe abaturage batari no muri iyo mirwano. Icyo ni ikindi kibazo, nibyo tunenga bakayumba bagiye bakayogoza bakica abantu bakajya mu baturage mu aho hantu hose bakajya muri Kongo bakajya kwica bica abaturage batagize icyo bakora bica abaturage, ariko kurwanya abantu utazi icyo bahanira uretse gutekereza yuko baza bakongera bagakomeza ibyo bari basize mu gihugu, abo bantu se ninde utabarwanya Joseph na utabarwanya kwebwe by'umwihariko MNDCD na FPDMI uko zimeze kose ni abanze tumaze imizi tubivuga bigende kandi ngukuye mu ijambo icyo ngicyo rero icyo nashaka kuvuga ni iki, ni ukuvuga ngo icyo tugomba guheraho, wenda abantu bazavuga ngo tumaze kurondogora ngo twirwa tubivuga ngo tubisubiramo, nibyo tuzakomeza tubivuga kugeza igihe tuzashiramo umwuka. Igitekerezo ni cy'abantu bubakiraho kugira ibyo bakora bihindura isura y'igihugu. Igitekerezo ni cy'abantu bagomba kubakiraho gutekereza ibyo abantu bashobora gukora bishya bishobora kurengera inyungu z'abaturage bacyo ari muri ibi bihe no mu bihe bizaza ejo bundi. Byose bitangira ku bitekerezo. Igitekerezo rero cyagiye kibura muri abo bantu bagiye bafata iya mbere kuvuga ngo bararwanya FPDMI, ku ruhande rumwe bajyaga muri abo banyamahanga icya mbere bajya mu Banyarwanda bakababeshya byinshi gusa bakababwira bati turashaka kuvanaho Kagame, abanyarwanda bagashyuha imitwe abatanga amafaranga bagatanga amafaranga ejeje ubundi ibintu bikaba nka serwakira bikayoyoka bigashira. Abo bantu bakagenda bakajya muri abo banyamahanga bakajya muri Afurika y'Epfo bakajya mu Batanzania bakajya kwa Museveni bakajya kwa Kabila bakababwira bati turashaka guhindura ibintu mu gihugu, bakababaza urabizi ko ibyo bintu urabizi wagiye ubyumva Joseph nanjye nagiye mbyumva, abajyaga bajya teraturo bakajya kureba abo bantu baragaruka bakavuga ngo barabasaba ibintu bibiri ngo barasaba yuko baba ari abahutu n'abatutsi bishyize hamwe, urumva niko bababwiraga niko ba Museveni bababwiraga n'uwajye uyu munsi ndahamya ko ariko Museveni yamubwira na Tanzania niko perezida waho yababwira no mu Burundi bafite ibibazo byenda gusa nako bisa nk'iby'iwacu ndahamya ko ariko bakubwira. Ahanini aho kugira ngo babereke ibitekerezo byo bafite byerekana yuko ntabwo ari nko gufata inyanya gusa n'ibitunguru ngo bivange mu gitebo kimwe cyangwa se inyanya uzishyire mu gitebo kimwe ubare ngo abahutu n'icumi ngo abatutsi n'icumi, nk'ibyo ngibyo njya numva cyane cyane muri RNC ya Kayumba n'abo ngo na P5 Mutobo Group ngo turi abahutu ngo n'abatutsi mushobora ariko kuba muri abahutu n'abatutsi ni nko gufata MNDCDR ukayivanga na FPR DMI, iryo hurizo nkwibarize Joseph ufashe FPR DMI ukayishyira mu gitebo kimwe na MNDCDR harya muri iryo hurizo uravuga ngo bibyari iki, bibyari kibi cyiza cyakubaka igihugu n'akarere. Muri bya bindi twajya twibuka kugira mu bintu byo kwiyibutsa byo mirongo yo negative yishyizeho positive ngo ibyari iki, iyo uvuze ngo ufite negative ukayongeraho negative byari indi negative oyu byari indi negative ntabwo byara positive ntabwo byara positive negative iyo wongeyeho negative ubyara za negative nini ariko ni negative rwose. Ibyo ngibyo rero urumva bagiye baca muri abo bantu bakababwira batoya kubera ko baza amateka yacu bamwe bakavuga bati ntabwo dushaka kongera kubona ibintu bimeze nka MNDCDR ibintu by'abahutu, abandi bakavuga bati ntabwo dushaka kongera kubona Kagame watubeshye mu kindi gihe, nituba dufite igihe uzanyibutse mbabwira anecdote muri cya gihe cyo mu kwezi kwa gatanu ngira ngo cyangwa se kwa kane sinibuka neza turi Arusha muri bya bihe nyine badushyizeho pressure cyane ngo tuvugane n'iriya leta basi ndi kubwabo ndibuka uko Marechero wari prime minister minisitiri w'intebe yanzamukanye ambwira neza neza ubutu nuko atekereza abatutsi
ati twarabibonye mu Burundi ati turabizi no muri Rwanda byo mugiye yageze gukora ati kandi no kwa Museveni w'umututsi ndabizi uko atekereza atyo yari amuzamukanye rwose urumva ibyo ngivyo rero byose nivyereka ngo ntabwo abantu bitwa ko bari muri opposition bisa nkaho nta kintu na kimwe bariga bagendera gusa ahanini tugendera kumuha no gukoresha amarangamutima y'abantu n'ububabare bifitiye bumva bakwiriye kugira ikintu cyabagirira vuba kigahindura ibintu kikavanaho Kagame nubwo cyaza ibyazaza nyuma batabyitayeho nk'ibyo twagiye tuvuga ngo watuvaniraho kinane ngo hasigaye ngo tuzirwariza impundo ngo zavuga ngo impundo zizavuga ariko kwirwariza se si uku nguku ntabwo Kagame ubanuki abanyarwanda ntibabibona ntabwo FPL DMI inuki abanyarwanda bihagije ibyo bintu rero byo guhora ku bintu akantu kose kavutse abantu bakavuga bati byarangiye SADC bati byarangiye bati abadepite muri Amerika bavuze ati byarangiye bati ibiki bya Rwigara ba muri kuba Rwigara babarekuye byarangiye ibyo bintu nabo bibe mushakishe imbaraga muri bo yego abantu bakwiriye gusubiza ubwenge kugiye bagatekereza icya mbere igitekerezo ni ikihe ideology ni iyihe icya kabiri ese mu rwego rwa politiki ngufu Kagame atakaza twebwe twazubaka dute icya gatatu ese ingufu mu rwego rwa diplomasi Kagame atakaza twebwe twagenda tuzubaka dute nta kundi rero tugomba kuzubaka ari twebwe twitangiriyeho hanyuma akimuhana kakazaza ari uko imvura ihise urakoze cyane igihe cyarenze ndagushimiye rwose nagushubijemo muri byinshi ariko habakeneye ibisobanuro shuti mwari muduteza amatwi cyari kigano president nkuru nziza ati FPDMI Kagame n'umwanzi w'u Burundi kuba gashoza ntambara mu Rwanda no mu karere bya Kagame byabiganisha mu zindi ntambara ibyo rwose Dr. Theogene yabisobanuye neza cyane yabisesenguye neza nkuko bisanzwe ibihugu bya Uganda na Tanzania bihagaze hehe bifitiye position kuri icyo kibazo nabyo rwose yabishubije Rusiya n'Ubushinwa leta zunze ubumwe za Amerika n'Ubwongereza byo birareba gute ibyo bibazo cyangwa se nabyo ni gute ibibazo byazo byatuma bizibasha kureba ibyo mu Rwanda no mu karere ibyo byose byashubijwe turabashimiye kuba mwakomeje kudutega amatwi umwanzuro wabaye ko twebwe dushaka impinduka abashaka impinduka byanya byo ko tugomba kwishaka mu isubizo ko akarimuhana kaza imvura ihise ko abanyafrika ko abanyarwanda abarundi abanyatanzania abaganda abanyekongo n'abandi banyafrika itwe tugomba kwibona mu bisubizo ku nyungu zacu mbere na mbere inyungu z'amahanga amahanga ahugiye kuzayo akenshi zidajyanye n'izacu bityo rero duhindure intekerezo murabeho rero naho ubutaha dushimiye Dr. Theogene wagarutse muri kino kiganiro Africa has got to be free Fight on, brother, fight on, fight on and free your land. Fight on, fight on, fight on and free your fellow man. Africa has got to be free by 1983. Come on, make us see, brothers, fight on. Fight on, brothers, fight on. Fight on and free the land. Fight on, fight on, fight on and free your fellow man. You have paid your dues and you've got nothing to lose. And that is always my view. You've got to fight on. I say fight on, brother. Fight on, fight on and free this land. I say fight on, fight on, free your fellow man. Cause if Africa is not free, then we all will be back in shackles. You see, my brothers, fight on.
Bye.